ngo buri yitera mapfa ni nayitangaho bahahira. Imana yatwoherereje inkotanyi zituberaho duhahira. Nimba uwo mubyeyi yajyanye ububabare bwinshi yagize, nunduza agerageza kubivuga bizaba ari ukugenekereza. Maze imyaka 30 turi mu Rwanda rw'inzozi, tumaze imyaka 30 turi mu Rwanda rw'ubumwe, tumaze imyaka 30 turi mu Rwanda rw'amahoro, tumaze imyaka 30 tuva mu bwiza tujya mu bundi. Murumva rero umugogoro n'imbaraga bidusaba kugira ngo twigishe, dukomeze dutange indero nziza kuri uru rubyiruko rwacu rubyiruka. Nubwo hari bamwe mu babiciye imiryango batazi basabye, ariko imbabazi barazitanze. Habashije Claire ati buge uyu nguyu afite ibyaha bitatu, ageze kuba icyaha kimwe cy'umututsi, ageze no kuba icyaha kimwe cy'uko ari umunyenyanza, afite n'icyaha cya gatatu ko ari umunyabutare. Ati uyu nguyu sinzi ukuntu umuntu amwica nimba mubamba nta ukuzi. Aha turi ni ku murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro, ahari kubera igikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Ni umuhango wateguwe n'umurenge wa Kanombe, ni umuhango wabimburiwe no gushyira indabo ku rwibutso cyangwa se icyobo cyajugunywemo Abatutsi 1994, bikaza kugorana kubona uko bakoramo imibiri kubera ubugome babajugunyemo babikoranye. Ubuyobozi ndetse n'abarokotse Jenoside bagahitamo kuhatunganya kugira ngo ariho bazajya baza kwibukira. Nyuma y'uwo muhango wo gushyira indabo ku rwibutso, umuhango wo kwibuka wakomereje mu rugendo rwo kwibuka, urugendo rwahereye mu Giporoso i Remera rugana ku biro by'umurenge wa Kanombe mu Rubirizi. Urugendo rwari rutuje kandi rwari ruyobowe n'inzego z'umutekano, aho abaturage batandukanye bari bitabiriye uno muhango w'urugendo rwo kwibuka. Nyuma yo kugera ku biro by'umurenge, ahari hateguriwe gukorerwa ibiganiro byo kwibuka, umuhango bigaragara ko wari witabiriwe cyane cyane n'urubyiruko. Abafashe ijambo bose haba abatanze ikiganiro, watanze ubuhamya ndetse n'abayobozi batandukanye barimo n'umushyitsi mukuru, bagarutse ku mateka yaranze Jenoside yakorewe Abatutsi 1994, ariko kandi bashima ingabo za RPA zahagaritse Jenoside yakorewe Abatutsi. Bashimangira ko ubu ngubu abanyarwanda biyubatse haba ari mu bumwe n'ubwiyunge, mu kwimakaza ubudaheranwa ndetse no kwiteza imbere mu bikorwa bisanzwe, mu gusaba no gutanga imbabazi. Ibi bikorwa byiza rero bakesha Leta y'ubumwe, bashishikariza urubyiruko kubigira ibyarwo kuko ari rwo Rwanda rw'ejo. Reka tukurarikire gukurikira umuhango wose uko wagenze. Atinde turahakorera igikorwa kiri gutwara umwanya muto cyo kubunamira tubatura indabo nk'uko tujya tuza kubasura tukabikora. Hanyuma umwanya muto turi bumare turaza gukomeza tujye gukomereza igikorwa cyacu cyo kwibuka nk'uko cyateguwe. Turaza kuva hano ngira ngo tujya aho turi buze gutangira urugendo rwo kwibuka, nyuma yaho tuze gukomereza mu mbuga y'umurenge, ibiro by'umurenge. Nagira ngo rero tudatinze, buri muntu aho yicaye mwihangane, hari akazuba, hari uburyo bugoye nyine ni kuzuba, ariko abantu bahaguruke n'abafite intege nke, dufate umunota umwe mbere y'uko tushyiraho indabo nyirizina. Dukurikize iyi gahunda. Nagira ngo mpamagare Honorable Christine ababishinzwe protokole, umufashe umushyikirize ururabo protokole, mudufashe.
nagira ngo muri aka kanya duhamagare n'ubundi protocole iradufasha nyakubaha IS w'umurenge wa Kanombe aratambukana na chairperson n'umuryango wa PF Inkotanyi ku murenge n'ubundi protocole mubafashe koza cyane president wayibuka umurenge wa Kanombe nigira imbere protocole mudufashe n'ubundi koza cyane ahagarariye inzego z'umutekano ko turi kumwe ubwo ni police na daso mutambuke koze cyane uwatoranyijwe cyangwa batoranyijwe bizi bahagarariye imiryango y'abafite ababo bashyinguye hano hantu tambuke mu buryo bwo kugira ngo twihute umuntu wese ufite ururabo wazanye ururabo ashaka gutura abantu bacu atambukana ururabo rwarushyireho murabikora mu buryo uko biri kose ntituri benshi nta kibazo mutambuke rwose Kamanzi Jean de Dieu nange ababyeyi banjye bishwe rw'agashinyaguro babajugunya amahanga mu by'ukuri ni igikorwa kigayitse utabona uko usobanura ariko turashima mbere na mbere kuba hano hantu barahakoze neza kugira ngo tujye tubasha kuza gusubiza abacu agaciro turashimira ubuyobozi ni ukuri Imana ijye ibaha umugisha turishimye kandi duha twishima kuko tuzi aho tugomba kuza kandi hameze neza hakoze neza kugira ngo
abacu tubashe kubasubiza agaciro bambuye. Nta byinshi byo kuvuga, gusa abacu bari aha ngaha baruhukire mu mahoro, kandi natwe dukomere. Dusaba Imana gukomeza kudukomeza kugira ngo tuzagire ahazaza heza. Murakoze. Banyaka bayobozi, turi kumwe hano inshuti bavandimwe afite imiryango yabo tuje kwibuka bashyinguwe muri hano hantu. Nabuze uko mbita, kuko sinavuga ngo ni imva, kuko imva naho wagiye gushyingura uwawe. Ngoye kubona inyito twita aha ngaha, ariko nabwo nzahita imva kuko tutabashije kuza kubashyingura abacu tubaherekeje, akaba atari n'urwibutso rwari rwateguwe, ariko ni urwibutso rutubikiye amateka yabacu. Urwibutso rutubikiye amateka yabacu bishwe bazize uko barimwe, kandi bigakorwa n'ubutegetsi bwe bwari buriho. Rero muri kano kanya turihanganisha abarokotse Jenoside, by'umwihariko ufite uwe washyizwe aha ngaha ku buryo bw'agashinyaguro, niko nabivuga kuko ntabwo ashyinguwe ku buryo bw'icyubahiro. Murabizi ko biranagoye no kumenya umubare w'abantu bashyinguwe umwe aha ngaha, kubera ko ntabwo ari abantu bashyinguwe ku buryo buzwi ngo tuvuge ngo twazanyemo abantu batanu cyangwa icumi cyangwa mirongo itanu. Icyo duhurizaho ni uko hari umubare w'abantu benshi, kandi bishwe n'inkozi ikibi zateguye Jenoside zikayishyira mu bikorwa, ku buryo iyo ukurikiye amateka y'iki cyobo iteye agahinda. Iteye agahinda wenda mu buryo burambuye nitugera ku murenge birashoboka ko mu buhamya buza gutangwa nabwo baza ku cyo bayitubwiraho, ariko birababaje. Birababaje kandi ni amateka yacu nk'Abanyarwanda, amateka twanyuzemo, amateka twabayemo, ariko ntabwo azaduherana. Tuzakomeza twibuke abacu kandi tuniyubaka. Nitwa Kamanzi Jean Dodi. Rero muri bantu bafite ababyeyi bashyinguye aha ngaha, twagira ngo tubwire muri makeya urwibutso mbese abantu uburyo yamuze mukuru y'uburyo bagiye bashyirwamo cyangwa bajugunywamo n'abagizi ba nabi. Yego, murakoze. Aha koko ni urwibutso, ni cyo batayemo abacu babisha urupfu n'agashinyaguro. Harimo batayemo bari bazima, papa we bamutayemo ari muzima. Mu by'ukuri babakuye mu rugo, babazana babashoreye. Nagenda nari mutoya, ariko amakuru nahawe n'abantu bakuru n'abavandimwe banjye babazanye hano. Papa bamutama hano ari muzima, niyo mpamvu uno munsi tuba twafashe umwanya kugira ngo tuze kubunamira ndetse tubasubize agaciro, kuko dushimira ubuyobozi bwakoze neza kugira ngo tubashe kuza gusubiza abacu agaciro. Nubwo ubutumwa rero muhaye ndaba indi miryango yindi ifite ababo bashyinguye hano, n'ubutumwa mwataka kwisanya ku Banyarwanda muri rusange. Yego, abantu bafite ababo mu by'ukuri harimo n'abatazi ko abo bafite, kuko nk'uko umuyobozi w'umurenge yabivuze, hano harimo abantu benshi, harimo abatazi ko ababo barimo aha ngaha. Ariko mu by'ukuri abantu bazaba bagerageza kuza, wenda n'abakeka batazi aho ababo bari, bakeka bari batuye hano muri ibi bice by'aha, baza tugafatanya gusubiza abacu agaciro. Ubutumwa rero naha abacitse ku icumu bose no gukomera ndetse kwihangana, tugatwaza gitwari tukagana heza imbere. Thank you.
mubayoboke gitemba bwo kuri gitangira bahungiraga mu nsengero bagira ngo wenda bazarokoka umwuka wera ntabwo yabatabaye roho mutagatifu ntiyatabara abicanyi bigabiza insengero gerenade n'amashoka bibona akazi umwuka wera ntabwo yabatabaye mutagatifu niyatabara abicanyi bigabiza insengero gerenade n'amashoka bibona akazi nyuma yo gutandukana n'ababyeyi be yasigaranye na mushiki we wari utwite inda ikibabaje nuko nawe bamwishe bamusatuye inda bakura mu mwana w'amezi umunani bamujugunya mu kanyaro na mama we na n'ubu baribaza irengero rya bakaribura buri gihe abyibutsa afata indabo agashyira mu mazi zikagenda zitemba ngo nibura yenda zo zabasanga inzira y'umusaraba yanyuzemo n'inzira y'inzitane inzira y'umusaraba yanyuzemo n'inzira igoye cyane nyuma yaje guhungira kwa muramu we akimara kuhagera atari yicara akimara kuhagera atari yicara ibitero biraza byitwaje nyakubahwa mushyitsi mukuru banyakubahwa mwese mu nzego zitandukanye teraniye aha mwaje kwifatanya natwe Umurenge wa Kanombe muri rusange mu gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 turabashimiye njyewe nitwa Patrick Ntarindwa ndi umuturage muri uyu Murenge wa Kanombe akaba ari jye watoranyijwe mu ntore nyinshi za Kanombe ngo nze gukora umurimo wo kuyobora gahunda muri uyu muhango munyemere muri aka kanya mbagezeho gahunda turi buze kugenderaho muri uyu muhango twatangiye mu mwanya watambutse dutangirana n'igikorwa cyo gushyira indabo ku byobo byajugunywemo abantu bacu muri Jenoside yakorewe Abatutsi nyine 94 biri hakurya hariya mu murenge wa Niboye nyuma twakomereje ku rugendo rwo kwibuka ruturutse ku Giporoso kuza kugera hano twicaye tugiye gukomereza gahunda yacu gahunda rero igiye gukomereza ahangaha turatangira no gufata umunota wo kwibuka nyuma turaza kuyoborwa n'umuyo
pasiteri atuyobore mu isengesho nyuma yaho turumva ijambo ry'ikaze tuze kwakira umuhanzi niba yahageze dufashe ku ndirimbo ijyanye n'iki gikorwa turimo nyuma yaho tuze gukurikirana ikiganiro cyateguwe kijyanye no kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi turaza kubasobanura uko kiri bukorwemo tuze kwakira ubuhamya bw'umwe muri twebwe atunyuriremo ku rugendo yagenze mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi tuze kumva indirimbo n'ubundi idufasha muri uyu mwanya urubyiruko rwacu ruraza kutuyobora mu gikorwa cyo gusoma amazina mwe mu bo twibuka bamaze kumenyekana hanyuma nyuma yaho turaza muri icyo gikorwa cyo kuzuma amazina kiragendera hamwe no gucana urumuri rw'icyizere twumve ijambo ry'uhagarariye ibuka hano mu murenge wacu wa Kanombe twakire ijambo ry'umuyobozi umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kanombe hanyuma tuze gusoza sorejwe n'ijambo ry'umushyitsi mukuru iyi niyo gahunda tugiye kugenderaho muri aka kanya munyemerere rero nyakubahwa mushyitsi mukuru mubinyemereye uyu mwanya abantu twese teraniye hano twakwigira ijuru tugafata umunota umwe wo kwibuka bandimwe miryango abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi abaturage ba Kanombe muri rusange nk'uko tubizi twese dukunda kubivuga ko mu mwanya nk'uyu nguyu dushimira Imana tugashimira n'inkotanyi yakoresheje niyo mpamvu nshatse ko mbere ya byose nk'uko twari twavuze muri gahunda duhamagara pasiteri umuyobozi w'ihuriro ry'amadini niba yahageze atambuke adufashe mu gikorwa cyo kwiragiza Imana ndetse n'umuhango muri rusange turagize Imana ndakoze cyane turaza kumara umwanya munini twicaye kandi mu muco wacu w'abanyarwanda mwiza tujya tugira umutima wo kubaha Imana nagira ngo mbasabe mujye juru umwanya mutoya hanyuma dusenga Imana Mana yacu iki gicamunsi turi hano twibuka witeka Imana yacu turagushimye ko uduhaye uyu mwanya nyakubaho Imana yacu turi hano twibuka ko iki gihugu
hari igihe cyari cyapfuye. Turi hano twibuka ko iki gihugu cyaranzwe n'amateka mabi. Turi hano twibuka ko iki gihugu hari umunsi mu matariki nkaya cyari kitagifite ibyiringiro byo kongera kuba igihugu. Igihugu cyamenetse mu amaraso y'Abanyarwanda, amenwa n'Abanyarwanda. Ariko Uwiteka Imana yacu, turi hano twibuka kandi dushima ko uyu munsi iki gihugu wakivuzeho kukizabamwo ijwi ry'umukwe n'umugeni, kandi amaso yacu yarabibonye. Uyu munsi Abanyarwanda bararirimba, uyu munsi Abanyarwanda barabyina, uyu munsi igihugu kiragendwa kirimo umutekano impande n'impande. Uyu munsi abana bariga, imihanda irakorwa, amashuri arigwa, arubakwa. Mana, dufite impamvu zo gushima kabone nubwo turimo kwibuka. Mwami Imana yacu, turagushimye kuko abarokotse, Mwami Imana yacu, uyu munsi bafite umwami ijwi ry'ibyiringiro, uhabwa icyubahiro. Turagusabye rero mwami, ukomeze kutubera Imana. Iki gicamunsi turi hano mwami, uze ubane natwe, utugirire neza. Bicwa nabo bareraga, bamwe babaga ari abakozi b'Imana nk'uko tubonye umushumba, bicwa nabo bitaga abayoboke babo. Ni amateka yacu tugomba kwakira. Gusa mu kubakira uku nguku, ndanabahumuriza babwira ko nubwo byari byarigeze kuvugwa umuryango mpuzamahanga ukavuga ngo ntibizongera nyuma ya Jenoside yari imaze gukorerwa Abayahudi, kavuga ngo ntibizongera, ariko mu Rwanda ejo bundi bikaba. Ndetse twebwe dufata n'urugero rwa hafi hano muri eto Kicukiro, abari bahari bakabaye babarengera bakuriza imodoka imbwa zabo, bakasigara interahamwe zibisha urwo zabisha. Ariko uru Rwanda rwabohowe n'abana b'u Rwanda, kandi ndabahumuriza nyine ngira ntabarubohoye imbaraga bari bafite igihe barubohoraga ubuzarikubye kenshi. Muhumure rero, utarapfuye ntagipfuye, kandi Imana yamushigaje kugira ngo ajye yibuka bagiye. Munyemerere ngarukira, navuga byinshi ariko ndagarukira hano. Tubahaye ikaze rero, bireba kuri aritari aho bateraga ivi bakuramya, nibo baterewe inkota baragenda. Batambuke bamwegere, bicara muri izi ntebe ziri iruhande rwe. Aba honorable amazina yabo yenda kwitiranwa rwose ni ba Christine bombi, umwe yitwe Muhongayire, undi akitwa Murebwayire. Honorable Murebwayire Christine na honorable Muhongayire Christine, nabwo n'ubudasa bwa Kanombe. Maître Hilaria nabatambukiye icare kuri pano, nimubare mubitegereje murabona ubundi budasa bwa Kanombe. Maître akimara kwicara muramubibona neza. Iyo turi hano nk'uku nguku, twibuka ababyeyi
mu gihe cya genocide bagwagwanaga bagwana abana mu mugongo impinja turaza kumva hari indirimbo ya Bonhomme muri buze kudushakira aho umubyeyi bamwisha avuga ati munyica ariko mundekera abana ubwo ni ubudasa bw'ababyeyi baba mama iyo mpamvu mubona abapanolisti bacu ari aba mama si uko n'abagabo tutabemera kuko nshayije arahari umwanya ni uwanyu shayije murakoze cyane nagira ngo banze bashimire kuko muduhaye uno mwanya ikindi kandi nkomeza kubifuriza kwibuka kandi twibaka banyakubahwa nyakubahwa mushyitsi mukuru uyu munsi dufite muri uyu muhango wo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 banyakubahwa banyacyubahiro abandi muri hano baturage b'umurenge wa Kanombe uyu munsi nk'uko mubizi cyangwa se nk'uko mwabyumvise ni umunsi twibuka abacu bazize uko bavutse bazize uko baremwe nta ruhare babigizemo ni umunsi rero ukomeye kandi udasanzwe nyakubahwa Honorable Christina Muhongayire nyakubahwa Honorable Christina Murebwayire wa mugari n'ubudasa nabwo bwa Kanombe Maitre Hilary ni mwebwe tugiye gufatanya muri iki gikorwa cy'ikiganiro tugiye gukora kugira ngo aba turi kumwe nabo hano badukurikire ntabwo rero nshaka gutinda nagira ngo hari ikiganiro koko cyateguwe na Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda ibibazo rero turi buganire ntibibabaze ni ibibazo twateguye tubikuye muri icyo kiganiro nagira ngo rero nze guhera kuri Honorable Christina Muhongayire ikibazo cya mbere mbere y'umwaduko w'abazungu cyangwa se abakoloni bageze mu Rwanda basanga u Rwanda abanyarwanda bubakiye ku rufatiro cyangwa fondasiyo y'ubumwe bw'umuryango nyarwanda abakoze amahano cyangwa se bakoze genocide yakorewe Abatutsi ikintu cyabafashije gituma bagira ku ntego yabo cya mbere ni uko babanje gusenya bwa bumwe bw'umuryango nyarwanda cyarabafashije babasha kugera ku ntego yabo nagira ngo rero mbasabe kuko mu gusenya umwe bw'abanyarwanda harimo ibyagiye biranga mu gusenya umwe bw'abanyarwanda Honorable Christine Muhongayire nagira ngo tunyuriremo mu ncamake muri bimwe byaranze isenyuka ry'ubumwe bw'abanyarwanda cyangwa se ry'umuryango nyarwanda kuko nicyo kintu cyafashije abakoze genocide yakorewe Abatutsi urakoze cyane urakoze cyane nshayija ndagira ngo ntangire mbere na mbere mbakomeza turi mu bihe imitima ihungabanye turi mu bihe twibuka amateka yatugoye nk'abanyarwanda twibuka abacu bishwe muri genocide yakorewe Abatutsi manywa y'ihangu izuba riva induru zivuga ababyeyi bahohoterwa hari ibintu bibi imitima yacu itakira n'ubwenge bwacu ngo bushyikire
n'imbaraga z'umutima rero muri ibi bihe zirakuka kubera ko tuba tumeze nk'abasubiye hahandi. Ndagira ngo rero mu by'ukuri mwese mbabwire ngo mukomere kandi mwihangane. Nibyo abanyarwanda amateka barayaza bakuru abato namwe turayababwira tunyuzemo gake gake, ni amateka arambuye menshi umuntu atapfa gushobora. Ariko mbere y'uko abazungu baza, abakuru baraha babizi neza ku Rwanda rwari amahoro yuzuye, buri wese yitsamura undi akamubwira turakire, utsitaye undi ati mpore, umubyeyi urwaye bagenzi babo bakaba bamushishiriye bamwegereye, kandi umuryango nyarwanda ufite ukurera abana ukabakuza, abakobwa bakabakuriza mu rubohero bakabigisha uko barera abana, uko bazita ku muryango, uko bazawusigasira, uko bazaba ababyeyi bazima buzuye b'umuryango, kandi bazawambarira impumbya bakambarira u Rwanda impumbya. Abana b'abasore babarereraga mu itorero bakabigisha uburyo bazarwanirira igihugu, uburyo bazaba abagabo bakaba intwaraho rukomeye, kandi igihe cyose bagatabarana ingoga kugira ngo babashe gusigasira ubusugire bw'u Rwanda. Mu by'ukuri icyo nicyo wari umurunga ukomeye wahuzaga Abanyarwanda, kandi bimwumva by'Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa bikaba ibyiciro by'ubuzima, nk'uko n'ubundi abantu bashobora kubamo bamwe ari abakire abandi ari abakene, nuko byari bimeze kuko byari bisanzwe ko umwe ashobora kuva mu cyiciro kimwe. Niba yari umututsi ufite inka nyinshi yagoma bakamunyaga akajya mu cyiciro cyo hasi agahindura icyiciro, nk'uko n'undi wakoraga cyane yavaga mu cyiciro kimwe akajya mu kindi. Kugira ngo mujye mukurikira amakuru y'umuntu witwa Busikete. Busikete we yari umutwa ariko yaje gukora cyane arenga kuba umuhutu aba n'umututsi kuko yagize inka nyinshi. Kandi murabizi nk'uko mu muco w'abanyarwanda n'abanyarwanda ndavuga bakuru cyane, murabizi ko n'umwami Musinga ubundi mu by'ukuri yakabaye ari umututsi, ariko Musinga yagize abana bamwe babamo abahutu abandi baba abatutsi ndetse abandi baba batwa. Ushobora kwibaza ngo ariko ubwo byagenze gute kugira ngo mu moko y'abanyarwanda nitugera ku Basinga tubasangemo Abasinga b'Abahutu, dusangemo Abasinga b'Abatwa, dusangemo Abasinga b'Abatutsi, kandi bose bakomoka kuri Musinga. Nibisanzwe rero nuko umwe yavaga mu cyiciro kimwe akajya mu kindi bitewe n'ubukungu afite. Ibyo bikatubera umurunga wo kuduhuza. Kabutindi yaduka rero hadutse abazungu. Abazungu ibyo bakora byose murabizi babikora mu nyungu zabo. N'uyu munsi wa none nta kintu yakorera ubusa, icyakora cyose gikora akeneye inyungu ze. Bageze aha urumva nti abo bazungu b'abakoloni ntibari kubyishoboza bonyine, bazanye n'abamisiyoneri. Abamisiyoneri rero buriya bo bazanye ikintu gikomeye kitwa Bibiliya, bakanutubwira ko batubwira ijambo ry'Imana, ndetse n'utazanabakurikira atazajya mu ijuru kandi atazabona ibyiza. Ibyacu byose babigira ubusa bihinduka ibishenzi n'ibipagani, kugeza aho nubwo wambaza izina ryanjye nshobora kukubwira nti jyewe izina ryanjye rigira Kristu nitwa Christine, ariko iripagani nitwa Muhongayire. Ibyacu byose by'Ikinyarwanda ibyaduhuzaga twakundaga bihinduka ibipagani no kugeza ku mazina yacu. Nk'ubwo izina ryanjye rigira ipagani nkaba Muhongayire. Nuko birakomeza ariko muri yama ya Bibiliya nayo baza batwereka ko za kirazira zacu zigomba kujya ku ruhande, zigomba kujya ku ruhande, ndetse ari naho haje kwaduka umugani ko Kiliziya yakuye kirazira.
buriya rero muranyihanganira ibintu by'amadini sindi byinjiremo cyane baba abapadiri turi kumwe baba abapasiteri turi kumwe hano n'abashehe muranyihanganira ndabivuga uko biri kuko buryo kiriziya gatulika yo ifite nubundi buryo ikoresha bwa penitensia barakujyana bakagushyira imbere y'umuntu ukamubwira ibyawe byose aho biva bikagera nkaho uri kubwira Imana nyagasani naho babwiraga abazungu baza kumenya ko barimo abahutu n'abatutsi n'abatwa baza kumenya uko tubaho bamenya uko dukundana bamenya ko nzafata urugendo nkagenda aho ndaye bakanyakira bakampa impamba bakamperekeza ibyo byose barabica nta handi bari kubikura usibye ko abanya batumenesheje ibanga turarivuga kandi burya yabaga ari mu ntebe ya penitensia ntiwanabimenya yashobora kuba afite bagira amayeri menshi wenda akaba afite ibyo ari kodingisha cyangwa arandika ntiwamenya ariko bahera ku byo twababwiye bahera aho badutanya burundu biza gukomeza sinza kutinda ku mwami ku buryo batwirukaniye umwami kandi burya hari ikintu gikomeye abanyarwanda twahagararaga ku bintu bikomeye cyambere twahagararagaho yari umwami wacu kuko umwami yabaga ari uw'abanyarwanda ibyo bakora byose bakabikora bishingikirije ku mwami icyakabiri yari imana na buriya batuzaniraga bibiliya no kutwicaza muri penitensia no kugira gute natwe twari abanyarwanda bazi imana kuko ikintu cyose waragikoraga ariko warangiza ukavuga ati imana y'i Rwanda ibigemo ibyo byose rero byaturangaga birarangira haza kugeraho igihe independence ubwigenge bushakwa babuharaniraga bari bahari babakuraho ariko haza kuza na revolution y'abahutu iyo revolution yatangiye muri za 57 niho hasohotse manifesto y'abahutu manifesto y'abahutu yanditswe na bagitera Joseph nabandi bahutu bari bashyigikiye ko bari bafite yangenga bitekerezo muri 69 nibwo muri 59 byarakomeye ku itariki ya 27 z'ukwacyenda muri 57 uwitwa Gitera Joseph yarayoboye ishyaka rya Prosoma Prosoma yari promotion de la masse masse mu kinyarwanda n'abantu nyamwishi rubanda nyamwishi bari abahutu murumva ko naryo ryari rishingiye ku moko hari na parime hutu yo abahutu yo murayumvamo ibintu byose bitangira gushingira ku moko wa murunga wose wo warangiye naho babwishye iyo tariki ya 27 z'ukwacyenda 59 ntabwo izibagirana na rimwe mu mateka yacu y'abanyarwanda kuko nibwo Gitera Joseph umuyobozi wa Prosoma yagiye muri Huye mu karere ubu ngubu ni mu karere ka Huye hari Butare muri mitingi ya Prosoma aha abayizi bo ngira ngo niyo bayibutse barakangarana kuko icyo gihe nibwo yatangiye na mitingi ye aravuga ngo umubano w'umututsi n'umuhutu n'umufunzo ku kuguru abato ntibabizi umufunzo ni igisebe kinini cyane iyo utagize imana ngo bakivure kuguru baraguca tangiye atyo akezeho amategeko 10 y'abahutu ati kandi baragatsindwa i Rwanda icyo gihe kuri Noheli yo muri 59 nibwo abatutsi ba mbere bishwe ababashije guhunga barahunga abandi baratatana ibyabo birarangira ababashije kugera muri ya kiriziya Bono majya aririmba bo babasha kurokoka ngira ngo icyo gihe bafite ukuntu bari bataramenya neza ko mu kiriziya naho bazahasanga abantu bakabica nuko biradogera ubwo guhera icyo gihe impunzi z'abanyarwanda batangira guhunga ariko n'abatutsi barapfa abandi batangira kubaho nabi bamwe ari impunzi mu gihugu nibindi ubwo bugome bwarakomeje haba ku ngoma ya Kayibanda no ku ya Habyarimana ahari turaza gukomeza tubivugeho ariko amateka nashakaga kugarukiraho basi nayo kugera ku gihe cyaba Kayibanda n'aba Habyarimana bakomeje ubwo bugome bwo gucamo abanyarwanda ibice no kuduhemukira
no kutwanganisha kugeza aho byageze kuri genocide yakorewe abatutsi. Arakoze Honorable Christina atugaragarije mu byukuri incamake y'urugendo rw'isenyuka by'umuryango nyarwanda, buryo umuhanga yashaka gusenya umuryango arabaza akawucamo akawuteza amacakubiri hagati muri bo, akabanganisha akababwira ko badasa, akababwira ko umwe acura undi, akababwira ko undi ntakimariye undi. Iki gihe rwose ubonye umwanya wo kubasha gusenya umuryango. Ikigaragara cyo rero nuko mu bintu bya mbere hari ikintu kinumvisemo, barabanje bagaragaza yuko amazina yabo y'amazungu ariyo mazina y'amakristo, bafite amazina yacu ya kinyarwanda bwo kutura pagani ibindi byinshi. Ibyo bakoze byose asoreje kuri Gitera, leta y'abanyarwanda mu bushakashatsi yakoze yasanze ikintu cya mbere kiri butuma u Rwanda rugomba kubakika ari uko rugomba kubanza kubaka ubumwe bw'abanyarwanda, kongera kugarura ubumwe bw'abanyarwanda, ishyiraho politiki y'ubumwe bw'abanyarwanda. Ni urugendo rukomeye cyane rutari rworoshye, bamwe abanyarwanda batumvaga bumvaga bitazashoboka ariko byarashobotse. Honorable Christina Murebwayire, urugendo rw'abanyarwanda rwaratangijwe rurakorwa, ese uyu munsi rugeze he? Kugeza uyu munsi, ese inzitizi uru rugendo abanyarwanda banyuzemo cyangwa bakoze urugendo rw'abanyarwanda rwo kubaka ubumwe bw'abanyarwanda, ni izihe nzitizi abanyarwanda baba barahuye nazo kugira ngo babashe kugera ku ntego zo kongera kubaka ubumwe bw'abanyarwanda? Urakoze cyane. Arakoze moderator ku mu mwanya. Ndagira ngo buri wese uri hano afate mu kiganza mugenzi we amubwire ngo twibuke twiyubaka tudaheranwa n'amateka mabi. Murakoze. Koko kugira ngo umuntu agire icyo avuga muri iyi minsi biba biruhije. Umuntu arabanza akaganiriza umutima akawubwira ati ukomere. Urabona mpagaze imbere y'abantu bategereje ko kugira icyo mbabwira, nyagasani undinde amarira atamanuka. Impamvu umuntu abitekereza gutyo ni uko iki gihugu cyacu cyanyuze mu bintu bikomeye. Mbere y'uko umuntu avuga ubumwe bw'abanyarwanda nuko umuntu anyuramo muri make uko genocide yagenze kugera ngo tugere kuri bwa bumwe bw'abanyarwanda. Genocide yakorewe abatutsi mu 1994 ntabwo aribwo bwa mbere yari ivuzwe. Buriya muri 59 kugeza 63 hari ibinyamakuru ndetse ibyandika n'ibivuga byavuze ko mu Rwanda hari kubera genocide, ariko b'abakoloni ntacyo babikozeho, babirengeje ijisho. Politike mbi rero irakura. Ikura gute? Abatutsi 59 baratwikiwe barirukanwa mu gihugu, babarenza igihugu baragenda. Abasigaye babakuri wabo, tuvuge nko mu majyaruguru mu Ruhengeri, tuvuge Gikongoro, tuvuge za Kibuye n'ahandi, barabafashe babajyana i Bugesera, abandi babajyana Rukumberi. Impamvu babajyanye i Bugesera, hari ishyamba ribi ririmo impyisi, ririmo imbogo, inzoka, tsetse. Baravuga ngo abo tutabashije kwitsa
kwica reka bazitswe n'izo ndwara. Urumva ko nta mpuhwe babagiriye bagera ngo ngo bapfe bageze koko barapfuye ariko kubera ya mana y'u Rwanda ntabapfira gushira harabasigaye niyo mpamvu kugeza 94 babatutsi koko mureke tubivuge nkuko ari amateka bari bahari ariko basa nkaho badafite suruse badafite aho bahera badafite basogokuru burya kutagira sogokuru kutagira nyogokuru kutagira umuryango burya igihugu gira gute umuryango uracika ariko reka tubashimire barakomezanyije bararemana umuryango nyarwanda w'abatutsi ubaho ibyo rero ntago byashimishije leta ya mbere yari yobowe na Kayibanda yo yageze gutya ishyiraho politike yo kuvuga ngo mututsi mviraha mviraha ubwo no kuvuga ngo mututsi mviraha ni ukuvuga ko atagombaga kugira agaciro ahariho hose haba mu mitegekere bwite bwa leta haba mu bikorera haba mu mashuri haba ahantu hose yagombaga kubaho akebera muzi neza yuko twibukiranya bakera harabageze aho ngaho bagura ubwoko bahindura amaranga muntu kandi ubwo nabwo batangaga bitugakwiye mu kwaha niko babivugaga ntago bavugaga ruswa nk'ubu ngo bavuga ngo nibituga kwaha sinzi impamvu bakoreshaga iryo jambo zitakoze kandi cyari kingenzi zari zikwiye nazo kubaka umuryango nyarwanda ntizabikora biza kuviramo genocide yakorewe abatutsi bituma bayiteguye bagera ku ntego yabo murakoze cyane rero mugerageje kubitwereka kandi koko urugendo rwaratewe kandi uru cyakomeza byonyine kuba twiciye ahangaha nta muhutu nta mututsi kubona indangamuntu nyarwanda nta bwoko bwanditsemo umwana yiga kubera ko yatsinze yagize amanota akwiye ntaje ku ishuri kubera ko ari umuhutu cyangwa ari umututsi cyangwa ari mwene kanaka cyangwa kuko yaturutse mu karere runaka ni urugendo rwa mbere rwiza kandi rwagezweho n'inzitizi turazumvise rero leta y'ubumwe nk'uko twabyumvise yasabye abanyarwanda kwikorera umutwaro utari woroheye bamwe mu banyarwanda ari wo ubumwe n'ubwiyunge ariko biza kugaragara yuko kugira ngo ubwiyunge bubeho n'ubumwe bw'abanyarwanda bubeho bongere bugaruke bongere busanike busanwe nuko abanyarwanda bagomba kudaheranwa n'amateka kudaheranwa n'amateka nagira ngo rero mbaze Maître Hilary kudaheranwa n'amateka ni igikorwa cyunganira ishyirwa mu bikorwa kuko ntabwo abasha kwiyunga n'umuntu ugiheranwa n'amateka ntabwo byashoboka so ni ikigaragara ko rero ubudaheranwa ni igikorwa gikomeye cyunganira ubumwe bw'abanyarwanda no kwiyunga no kujya mu kigo mu bikorwa by'umuntu bw'inyuga abanyarwanda bugerwaho nagira ngo rero hano hari urubyiruko benshi kandi wera twebwe abakuru dushobora kubyumva ariko urubyiruko iyo rwumvise ngo ubudaheranwa ntabwo yumva icyo ari cyo banze tubwire utunyirire mu mucamake tubwire se ubudaheranwa ubundi ni iki noneho unadusobanurire ese bumaze gutanga uwuhe musaruro mwishyirwa mu bikorwa by'ubumwe bw'abanyarwanda kubungira kwa kumwe bw'abanyarwanda no kubaka ubudaheranwa bw'igihugu cyacu urakoze cyane urakoze musangizi w'amagambo nanjye biranshimishije kuvuga ndetse nyuma y'aba honorable bavuze mu mateka arambuye amateka twanyuzemo igihugu cyacu cyanyuzemo kandi ikindi kinashimishije ni uko uyu munsi twibuka jenoside ku nshuro ya 33 twibuka ikigo gishinzwe ibarura cyerekanye ko abanyarwanda barenga 65% bagizwe n'urubyiruko urwo rubyiruko rero
iyo hari urubyiruko rwinshi haba hari icyizere cy'u Rwanda rw'ejo. Urubyiruko nirwo maboko y'igihugu, nirwo mbaraga zacyo, nirwo rwubaka u Rwanda ruri imbere. Ubudaheranwa rero wenda urubyiruko rwinshi bashobora kuba bumva ikinyarwanda kigoye, ariko ngira ngo barakizi, ni resilience cyangwa resilience, kuba umuntu adacika intege ngo yihebe ahore mu gahinda aheranwe n'amateka yahise. Batubwira ko n'abanyarwanda barabivugaga ngo utazi yava ntajya amenya yajya. Niyo mpamvu igihugu cyacu cyashyizeho gahunda yo kumenya amateka y'igihugu, tukamenya amateka nubwo ari mabi, nubwo asharira uko byagenze. Baduhereye ba honorable kuva ku mwaduko w'abakoloni tugera kuri za Repubulika ya mbere n'iya kabiri, tubona amateka igihugu cyacu cyagiye kinyuramo. Si ukugira ngo aduherane turakare twihimure tubabarakare, ahubwo ni ukugira ngo tugire imbaraga zo kugira ngo duhindure ibintu. Resilience ni uguhindura ibintu, ni ugufata imbaraga kugira ngo ubake ahazaza hatandukanye n'aho wavuye. Ubwo rero urubyiruko rwacu natwe turimo turacyarimo turacyari abantu bakuru babibonye, ariko noneho abakiri bato ari nibo cyane cyane twibandaho, bakwiye kumva ko iki gihugu cyacu cyabonetse abantu bamenya amaraso, inkotanyi zimenya amaraso, kiboneka hari ibitambo bibaye mu gihugu abantu bishwe, bagomba kucyubaka bakacyubakira ku bumwe bw'abanyarwanda. Nta muhutu kivugwa, nta mututsi, nta mutwa babivuze. Turashima n'igihugu cyacu ko cyabikuye no mu ndangamuntu. Buri kintu kimwe cyatwishe ni indangamuntu. Washaka kugenda ukava mu gace utuyemo ukagenda kwa kundi bari baravuze ngo umuntu ateye gucya ndaye gucya utanateye ko, cyangwa se bakavuga bati ni ba bantu bo mu nduga baba basa bose ntagira ukwica. Ariko indangamuntu uziko wageraga kuri bariyeri bakakwica bakaramukaranga muntu mututsi akicara hariya, undi akagenda mu mugenzo we mwiganye mukorana akagenda, wowe ugasigara kugeza igihe bagucira ijosi cyangwa bagushunaguje. Ubwo rero resilience ikigize ni ukubakira ku bumwe, abantu bakabanyarwanda rarwandite aho ugeze hose, kuko nicyo kiduhuza. Ukaba umunyarwanda ugakora ukorera igihugu cyawe kuzi ko nta vangura kandi nta kuntu tutanayigira. Abantu bafite uburenganzira ku byiza by'igihugu, turiga nta utuvangura ngo avuge ngo ni ukwemererwa noneho ni ugukurikiza mu gatsinda. Abantu bahaguruka, abana bahaguruka, urubyiruko ruguhe mwige kandi mukore umurimo unoze, mukore muzajya mubona akazi mutsinze, ubona amashuri meza mutsinze. Iyo niyo resilience, mukore. Harigo uziko abantu twari twarize, bamwe bari barizeye ko ushobora kubaho utarize, mwene nyoko wize akagufasha, ubu ushobora kuba umugore, abagore twarize twari bakeye, umugabo akaba yarize ukavuga ati ah umugabo wanjye ni umwarimu nzabaho. Ntitwababuze se? Iyo tuza kuba turi abanebwe cyangwa umuntu wicaye hari akasa aba ari hehe? Re uvangura abantu, abantu ni magirirane, abantu bahuzwe n'icyo bakora bagikore neza, bafatanye bahindure. Ngira ngo resilience muri makeya ni uko kumenya kureba imbere, bakirinda imvugo zihembera urwango, bagaharanira yuko nta karengane kabaho, hakaba ubutabera mukabuharanira. Tuzi ko jenoside yabaye ura n'icyaha cyitwa imprescriptible, ntabwo gisaza. Ni twebwe ko kureba ese hari abantu bagihembera urwangano ingengabitekerezo ya jenoside, ese n'abayikoze baracyahari? Nubwo twababariye, nubwo abanyarwanda bababariye, ariko abantu bakoze ibyaha bagomba gufatwa aho bari, niyo baba bashaje bagacirwa urubanza. Abantu bakazirikana amateka kugira ngo batazasubira inyuma cyangwa se amateka akisubiramo twanyuzemo. Urubyiruko rero rufata iya mbere, twibuke tugira Imana. Ibiriya bihe ba honorable bavuze twaciyemo 59 nubwo ugenda ntavuka 63 73 abantu bishwe bacu, abantu b'abanyarwanda batutsi bishwe, ntago bibutse, ntibabonye umwanya nk'iyi debate tugira ngo tubiganireho umuntu avuge abisohore arire abandi bamufate umukomeze. Ariko twebwe uyu mwanya uriho kugira ngo abantu baganire, bungurane ibitekerezo, basohore amarangamutima yabo, ni ikintu kigomba kutwubaka. Kandi n'abazaza nyuma n'abariho n'abari bataravuka muri jenoside ntibakireke, bakazahora bibuka amateka ashaririye, bakibuka nabi n'ibihe byiza inkotanyi zatugejejemo, bakarinda ibyagezweho kugira ngo bidasenyuka ubumwe bw'abanyarwanda ariwo mushingi wa byose, kugira ngo igihugu cyacu kizabe cyiza.
tuzakiraga abana bacu n'abazakomoka n'abazakomokaho. Murakoze. Murakoze cyane Metre, urakoze cyane. Ngira ngo twumvise ubudaheranwa ubusobanuro bwarwo cyane mwebwe rubyiruko murabyumvise. Ubudaheranwa ntabwo tugomba guheranwa n'amateka ngo tubuze kwiyunga. Kuko ukomeze guheranwa n'amateka ntabwo akomera gutanga imbabazi. Ukomeje guheranwa n'amateka ntabwo akomera gusaba imbabazi uwo wahemukiye. Ariko twumvise ko ubudaheranwa ngo buri yitera amapfa ni nayitangaho bahahira. Imana yatwoherereje inkotanyi zituberaho duhahira. Twabaye aha muri uru Rwanda genari natanze amateka kugera muri 59, abandi bazamutse bahera kwa Kayibanda bagera kwa Habyarimana. Ufite gahunda ibwira Abatutsi ngo bamvire aha muri 73 n'ibindi, aza kugera muri 90 ubwo inkotanyi zari ziteye ngo zibohore uru Rwanda, nawe atangira gutegura jenoside ku mbaraga zose. Mu basirikare baritegura bafata ibice, bamwe baba bigira bajya mu gice kitwe Escadron de la Mort bashinzwe kwica, abandi baba bajya mu masasu. Itsinda ry'amasasu murarizi ngo ni Association des Militaires Agacés par les actes séculaires, surnoi des actes séculaires. Amasasu yari na abbreviation ko ari abasirikare bishyize hamwe barambiwe bidasubirwaho ibikorwa by'Abatutsi. Biborganiza uburyo bwose bwo kuzica Abatutsi. Bakoze. Ni igihe gito nyine ariko ndabizi neza kubishobora. Iby'ingenzi. Yego. Murakoze. Nitwa Mukangangwa Nonsiyata, kuko bamaze kubibabwira. Aba ndi mwene Karamaga Apolinari na Karuranga Patricia. Hamvukana n'abana batanu. Tukaba twarabashije kurokoka turi babiri. Batatu bo barapfuye n'ababyeyi barapfa. Tukaba mvuka byahoze ari muri komine Nyaruguru. Icyo gihe ubu ni muri komine Nyaruguru, mu karere ka Nyaruguru. Icyo gihe hitwaga komine Mubuga, aho bita ku Munini. Ariko mu gihe cya jenoside ababyeyi bari barahavuye kubera amateka. 73 bagize itotezwa rikomeye barahunga, bahungira i Burundi. Gatoya barongera bagaruka baza mu mujyi wa Kigali. Jenoside yabaye rero bari muri cyitwa komine Rubungu. Ariko njyewe narokokeye hano Giporoso, aho bita muri Ayisanga. Icyo gihe ubu n'umurenge wa Kabe, na kagari ka Kabeza. Nihuse rero ntagiye mu mateka ya nyuma, bagiye benshi bayasubiramo kuko ababyeyi bagiye bahura n'akarengane kenshi no gutotezwa bazira uko bavutse. Ku itariki 6 ndege Habyarimana ihanuka, twari dutuye kuri korotire y'ikibuga cy'indege. Ni ukuvuga ngo ni hariya imihanda ihurira ujya 12 n'ujya i Kanombe hejuru y'umukingo niho twari dutuye. Ubwo rero n'ubundi hari harabonetse ibintu by'akarengane bibatoteza. Papa yari atuye mu izindiro n'abandi bavandimwe banjye, ariko njyewe na mukuru wanjye twakurikiranaga, twabaga kwa Masenge ku rugo rwitwaga Rutagengwa Tarisisi, yari umugabo wa Masenge. Bari abantu b'abacuruzi bifashije. Icyo gihe bahuye n'akarengane gakomeye babatoteza. Hari radiyo yitwaga RTLM yakundaga kubashyira mu majwi mbere y'uko jenoside itangira. Bavuga yuko ari agatsiko kagamije guhohotera Abahutu, bakabivuga mu itangazamakuru. Bavuga yuko bakora inama zo kumarira Abahutu ku icumu. Ibyo byari byarabateye ubwoba bakarara hanze. Imitima ihungabanye, natwe tukabibona. Njyewe nari ndi umwana mukuru, nkabibona ko bahangayitse igihe cy'amashyaka menshi. Ndashaka kuvuga
ngiye cy'amashyaka menshi bwo bavuga ngo indege Habyarimana nibwo nicyo yateye genocide guhanuka ryo kuri byo byateye genocide gutangira ntabwo ari byo ni ikinyoma kuko amaradiyo yahoraga ashishikariza abantu babiba insangano na za mitingi bahoraga bagenda birukanka bambaye amashara hari interahamwe zari zi araho kuri korotire zavaga mu Nyakabanda zikagenda zivuga ngo tuzabatsembatsemba ni ukuvuga ngo ibyo bintu byari byarateguwe icyo ni ikinyoma cyambaye ubusa ababyumva bajya babihakana genocide yarateguwe babibaga urwangano mu baturanyi ahantu hose urumva kuvuga ngo agatsiko k'abatutsi kamariye gashaka kumarira abahutu kwicumu kwari kugira ngo babyutse inzangano bumve yuko abatutsi bagiye kwica abahutu noneho barakare nyo nkamvuga rero yuko genocide yateguwe na leta kuko nta muturage wakora genocide ni leta tambiye twari dufite yateguye ubwicanyi nihuze rero nkagera ku itariki igihe cy'indege ihanuka itangazo ryaratambutse ryaraturitse turabyumva indege yarahanutse turabyumva twari tuhaturiye hari nko mu mabishyira nko mu masaha 3 z'ijoro gucyo mu rukerera hatambuka itangazo rivuga ngo abaturage bose bagume mu rugo ntagire usohoka ivuye muri presidence ya Repubulika y'u Rwanda ubwo wacu baravuze turashise aho kwa masenge nyine kubera wacu bo bari batuye mu izindiro ubwo nabo bafite ibyo bari kumva ubwo baraza baravuga ati turashize turahungira hehe ariko nta buhungiro bwari buhari aho mu giporosito twari dutuye hari hagose interahamwe za bariyeri zahise zishingwa kujya nta hantu bari guhungira ubwo twahise tuguma aho ngaho umugabo wa masenge aravuga ati mugume mu nzu afata abana bose bajyana mu nzu arakinga ati mugume mu nzu ibintu byakomeye ngo abantu bagume mu rugo hari urugo twari duturanye rw'umugabo witwa Gasaveri nawe wari mu bahigwa ngo kanya bahise bahungira mu rugo baraza n'abana baravuga baje kubibagesha inama ati tuhungire hehe ku bintu bikomeye ati mu rugo haturutse haje abasirikare baradukubita abari bashinzwe kurinda Habyarimana ati tubigenze gute duhungire hehe ndaramubwira ati nta buhungiro buhari dore ahantu hose hagoswe kandi bari kuvuga ngo abantu bose bagume mu rugo avatubwa kacu kashobotse igihe bakira aho ngaho babaza ngo bahungire hehe abashinzwe kurinda president abo bitaga ba GP bahise bakomanga mu rugo nkongera gusubiraho mvuga ko aba GP ubwo bavuga ngo genocide ngo byatewe n'indege yahanutse ntabwo ari byo kubera ko aba GP nta waruzi ingo z'abatutsi aho ziherereye abantu bari bashinzwe kurinda Habyarimana ntabwo bagemenya urugo rugomba kwicwa ukuvuga ngo ni ibintu byari byarateguwe biri ku murongo ngo bahise bakomanga mugabo w'amasenge arakingura kuko yaravuze ati nimudakingura turaba twigana za grenade ubwo barakingura kandi mu kajagari ubwicanyi bwari bwatangiye hari ku kibuga cy'indege ku itariki 7 nibwo batangiye guhica ngo twebwe twari tugeze ku itariki 8 ubwo baratangira nyine barakingura barinjira ati nimuzane indangamuntu zanyu nkuko abayobozi babivuze indangamuntu zari zanditse mu amoko ubutari ubwoko bwawe barabusibagana ikaramu ubwawe bakaburikira aho ngaho ubyo nta hantu wari kugomba guhungira kuko bakubazaga indangamuntu no kuyijugunya kandi baravuga ngo uri inyenzi nabwo nta hantu wari kugera bwahise bavuga ngo bazane indangamuntu bajya kuzishaka mu byumba barabazana babicaza muri saro njyewe sinzi ukuntu nanyereye mbavamo nsesera munsi y'igitanda ntibambona na mukuru wanjye nakurikiraga nawe ahita asesera arankurikira ariko we baramubonye njyewe nari nagezemo mbere baba baramukuruye baramugaruye nasenge yari afite akana kamunaniye kari kurira abakamurira akazerereza agahoza ubwo bwari bwabishe mu by'ukuri babicaza aho muri saro ubwo byari ibintu bikomeye bikaze cyane ubwo mu by'ukuri twari twanyije no gupfa ntabwo umuntu mu mitima yari yarangije gupfa mu mutima ubwo babicaza muri saro baravatimuza n'indangamuntu zanyu baba barazitanze baravuga ati bose ni inyenzi ati tubice bari abasirikare 4 ndati wapfushije amasasu ubusa bari bafite ibyuma ku matako yabo baravuga ati reka tubicishe ibyuma aya masasu twe kuyapfusha ubusa harimo umwe umukobwa umwe
ntazibagirwa witwaga Claire umuri wabo bari bahungiye mu rugo baje kutugisha inama ahantu twerekera ubwo Claire yaravukaga I Nyanza babonye mu ndangamuntu habaga handitsemo naho ukomoka babajije Claire ati buryo uyu nguyu afite ibyaha bitatu ageze kuba icyaha kimwe cy'umututsi ageze no kuba icyaha kimwe cyuko ari umunyenyanza afite n'icyaha cya gatatu ko ari umunyabutari ati uyu nguyu sinzi ukuntu umuntu amwica nimba mubamba ntawe ukuza kubera umugabo w'amasenge yari umuntu w'umucuruzi ufite amafaranga yaravuze ati mwereka ngo twica nawe mutera icyuma ufite amadolari hano rekanya bashye arabinginga ati oya turabicisha ibyuma n'ayo madolari yazane aravuga ati mutubabare mu twicishe amasasi mwe tujombagura ibyuma harinje abaramureka aragenda ajya mu cyumba azana ayo madolari yaravunjishije kuko yakundaga kujya hanze kurangura ibintu bakayavunjisha mu madolari ubundi indege yahanutse yari ifite gahunda y'urugendo araza arayabaha ubwo nandi nko kubyumva nyine nihishe munsi y'igitanda ubwo hari akana k'imfura y'amasenge kari gafite nk'imyaka nk'icyenda ubwo kaba karavuze ati mwatubabariye ko tutazongera kuba abatutsi nkabwizingiraho bagiye kurasa kanga ko bakarasa kakajya kabizingiraho babura uko bakarasa ubwo barasa abandi ko bakizingiye ku musirikare wundi ubwo ngubwo barabarasa buri muntu bamushyiragamo nk'amasasu nk'abiri abantu bari bahungiye mu rugo nabo twari twumva bari bageze nko kuri 13 ubwo barabica ko karasigara bakababura uko bakica undi arakabwira ngo gatera icyuma ahita agatera icyuma mu mara agahita kitura hasi ariko ntikahwana karagumiza kararira numva baravuze ngo tugende nta mututsi uri burare muri Kigali ubwo barasohotse nanjye ubwoba bwari bwanyishe umutima usa nkaho wahagaze ubwo ngubwo numvise basohotse nibwo nanjye nagize na nombose gatoya ngenda gake nsohoroka munsi y'igitanda ndagenda mbona bose barangije gupfa ntasenge mbona bamwicanye n'akana gakikiye mu ntoki ba bandi bari bahungiye bari bafite utwana twinshi natwo twagoye hasi baturase mu mutwe amaraso yuzuye muri saro nubwo nari nzi ko umuntu warashwe n'amasaso ava amaraso ariko bari bavuye nayajandagiyemo ndagenda ndabakora hose ariko umutima utandimo kugira ngo numve yuko haba hariho mu gihumeka mbona ka kana ntikarahwana kamwe kabateye icyuma ndaterura nteruye mbona ibyo mu ndaza hasi ndavuga nti nta hantu n'ubundi namugeza nta nicyo namumarira mpita nsubiza hasi ndasohoka nkimara gusohoka nagiye ku muturanyi wacu twari twegeranye ubwo barambaje ati ko twumvise iwanyu havugira amasasu menshi bigenze bite ntibarabishe nuko ati nta mututsi uri busigare ati bose bafashe umwanzuro ko bari bwicwe none ndavuga nese mwamfashije ko njyewe n'ubututsi butari mu kongaragaho ko numvise bavuga ngo abatutsi n'abafite amazuru meza nkaba nta mazuru meza mfite ko batari bumenye ko ndi umututsi nuko aravuga ati batanze itegeko yuko umuntu bari busangane umututsi bari bice urugo rwose numva biranyobeye ariko hagati aho bashorera amasenge bajya kumwicara yarambwiye ati yishigaje inyuma aranyongorera ko yari yabonye ko batamvumbuye arambwira ati muri garderobe hariyemo amafaranga uzamenyera abana yari azi ko bagiye kubica ariko abana batari bubice ubwo nsubira mu rugo kureba ya mafaranga amasenge yanyongoreye ngo nyifashishe ngezeyo umutima urangiye birananira nsohoka nta kintu mfashe nta kintu nasohokanye mu by'ukuri usibye ikanzu nari nambaye yonyine no gutora umwenda wo guhindura ntabwo nabishoboye nta mutima nari mfite numva isi imbanye ndende hari icyobo twari twaracukuye twasukagamo imyanda ntabuse reka njye kwihishayo njyayo nkurura ibyatsi nirunda hejuru ngo hatagira umbona kubwo mba muri icyo kinogo ubwo ni ku itariki 8 nkiraramo ku itariki 9 nimugoroba numva hagwa imvura nyinshi cyane subira kuri wa mumama nk'umuturanyi wambwiye ati genda tuvira ahangaho utatwicisha ndamubwira mbabari ukanyogamisha imvura arambwira ati mu by'ukuri
umugabo wanjye yabaye wundi nakaguhisha hano mu nzu atari kumugabo wanjye akubonye nawe yakwica ati yahindutse atahubwo hute dore yagiye kuri bariye yaragarutse yakumerera nabi ariko ageze haravuga ati reka nkwishe mu cyumba cy'abana aragenda andundaho imyenda mu cyumba cy'abana ubwo ni ku itariki 9 andunzeho imyenda abana sinzi ukuntu baje mu cyumba babona imyenda iranyeganyiza bakuyeho babonana njyewe baragenda baravuga ati papa mama urashaka kutwicisha bavuze ko nta mutusi uba mu nzu kandi numvise ko muvuga ko iwabo nonse yatari abatutsi banabishe urashaka kutwicisha hati turabibwira papa ngerageza gufunga umwuka n'ubundi umutima wari wameze nk'aho uhagaze ndawufunga ngize amahirwe mbona arabyuse asubiye kuri bariyeri umugore amvanamo nsubira muri wa mwobo wanjye uwo mugore nari nihishemo nta nubwo yawubonye naravugaga nti hataza gucikwa nawe akaba yahereka abantu ubwo ndayemo ubwo bibaye ku itariki 10 nabwo niriwemo ndarabwo nta kintu ndafata mu kanwa n'uducango ntituri kuboneka twarumye bigeze kuri 11 bigeze kuri 11 mbona hari umuturanyi umuturanyi waje kumena imyanda ku rugo rw'imiyenzi ndungukiramo mbona umuntu aje kumena imyanda kuri ku cyobo yari cyari gicukuye hafi y'urugo ndamurembuza nti nta kintu mwamamira nti nihishe hano ntariko nimbonye n'utuzi nti mwamfasha aravuga ati twari tuzi ko wapfuye ahubwo barakubuje mu mirambo bavanye iwanyu kuko icyo gihe barayijyanye bajya bacukura icyobo cyo haruguru kuyishyinguramo ariko kwari ugushyingura kwari nko kujugunya nuko barenzaho itaka nyine nuko rero ubwo mwana ndamubwira nti genda ubwire mama wanyu yari umukozi wo mu rugo nimba yaba ntutuza atume ndi kumva ameze nabi umwana yaragiye abibwira nyirabuja ariko amaze kugenda umutima urangiye ndavuga nti bano bantu bandaburiza bakampamagara interahamwe ko ntabizeye ntabazi imico yabo uko bimeze bamvuyemo nsubiye mu gikoni cyahoze ari cy'iwacu ngezeyemo baje kundeba barambura numva barampamagaye barambura barazenguruka baraza barandeba barambura ubwo rero bamaze kugenda ndavuga nti hatagira usanga muri iki gikoni nsubira hahandi ubwo ni ku itariki 10 bibaye kuri 16 nirirwamo ndongeye ndayemo ngeze ndavuga nta hantu nzahagwa inzara izahansinda ubwo nari ntangiye kubura intege meze nabi cyane hari umuturanyi wacu twari duturanye haruguru numvaga ko batapfuye ndavanireka nzamuke njyeyo we bari yari yarahinduje indangamuntu nta kintu bamutwaye ariko umugabo ntiyari ahari ibitero byaraje yerekana indangamuntu ko ari umuhutu ntibagira ikintu bamutwara ubwo ndagiye mpageze arambwira ati natwe turaraye tutiriwe ati indangamuntu niri kunkiza ndi gutanga n'amafaranga ndi gushaka ukuntu nava hano kuko natwe turi bupfe ntabwo turi bubeho ati mbabarira ugende uva hano batagira no kubuhanuka ukabaduteza ubwo atari kureka mbanze nkugaburire nawe ntabwo namurenganya yari afite ubwoba ubwo aragenda azana ibirayi bitagira nta kindi kirimo ibyo ari byumagaye arabimpa biba birananiye ndamubwira ntabwo nabishobora barabijyanye ndabukanika nzamuke njye kuri bariyeri banyice n'ubundi n'ubundi nta kintu maze n'iwacu babishe n'ubundi ubuzima nta kintu bumariye tuzamuka nkubitana n'umujandarume bamwe bambara utugofero dutukura ndamubwira nti wambabariye ukanyica arambwira ati uzagwe ku bandi aranyihorera ndagenda ndazamuka njya ku rundi rugo twari duturanye ariko bo barahigwaga yari umugabo yaratarapfa ariko sinari nzi ko ahigwa sinari nzi kubireba njyewe ubwo ngubwo ngiye arambwira ati suje hano nanjye nabuze aho nyura mu by'ukuri inkotanyi zari ziri kuri sitade zari zahafashe zari ziri kuri senide ariko gushaka inzira kugeza kuri sitade ntabwo byari byoroshye giporoso yose yari igoswe nta hantu wari kunyura twari tumeze nk'abari mu kazitiro nta hantu naho kuri paruwasi abantu bari bahari kuri paruwasi nta hantu twari kugera hepfo ku mishumba myiza hose hari interahamwe mu giporoso hagose batugoteyemo hagati nta hantu bari kuca ubwo ngubwo mva biranyobeye arambwira ati n'ubundi nta hantu uhungiye nanjye nabuze aho nca ngo mpungire nta kintu nakumarira reba ukuntu nawe wirwanaho nanjye ndi gusama yanjye ubwo hari umugabo wundi wari utuye haruguru witwaga Gashyamangari ndavuga reka njyewe mbasabe bameshe cyangwa bantange bigire inzira
ubwo ngubwo ndagenda nta kizere cyo kwakirira nari mfite ariko mpageze mpasanga umugore abarambwiye ati twari tuzi ko wapfuye twumvise iwanyu barapfuye baje guterura imirambo ntibakubonamo twari tuzi ko wapfuye ndahari naje gusaba ko na wanyugamisha imvura byibura ati nta kintu turi kujya hano hari inzara ntibyinzara ntago mbyitayeho ndashaka byibura aho uko nakwihisha imvura imereye nabi arambwiye ati umugabo ntawe uhari reka naza uramusaba icumbi mu by'ukuri nyuma y'isaha umugabo yaraje arambwira ati ntacyo guma hano ubwo mbageze amahirwe cyane ubwo mba ndahagumye mu minsi mike nk'ikimwe hari abandi bantu bageze nko muri bane bahansanze noneho batwaye nka batanu ahishe ariko mu by'ukuri hari umugore twari duturanye witwaga Mariya ubwo yahise atubona yari mubi cyane yahuruzaga interahamwe muri ako gace twari turimo nta nterahamwe zari zihari abantu babo bari bifashe batarimo kwica abasirikare aribo barimo kuhakora ubwo ngubwo hari interahamwe zavaga mu Nyakabanda baravuga ngo hari agace ngo babitse inyenzi bahuririza uwo mugabo ngo babitse inyenzi baraza bazana y'igitero arabimenya kubera ko we atahigwaga yabashaka gusohoka amenya amakuru araza aduhisha aradusohora aduhisha mu matafari yari afite ya rukarakara barinjira barasaka babura abantu ubwo uwo munsi tuba turawutorotse ntidugipfuye ariko bagumiza kuvuga ko habitse inyenzi hari inyenzi bagumiza kumugendaho cyane nta zindi mbaraga yari afite usibye amayeri yakoreshaga nyine yo kuduhisha arangije aravuga ati rero ibintu byakomeye bavuze ko basangana abantu bari bumwicane nabo none ubu tubigenze gute tujya inama ambwira reka twigenderaho kugira ngo tuguteze ibibazo ati hoya ati nimushaka mpfe ati n'abarimo gupfa simbarusha ubwiza mu by'ukuri uwo mugabo yabaye intwari y'abantu bose baza kugira ubutwari bakagenda bahisha abantu bakeya hari kurokoka benshi icyo gihe ubwo ngubwo yahise nabwo hari uruyuzi rwari rwarameze mu rugo harimo ibyatsi byinshi aragenda aturundamo yegura uruyuzi aturyamamo aturindamo baje gusaka nanone ntibabona abantu interahamwe igitero cy'interahamwe kiba kiragiye kuri finale rero yari yarabwiye umwana ngo ntakajye agira umuntu bakingurira yari afite abana bakuru icyo gihe nanjye nari mukuru n'undi mukobwa ufite imyaka 24 urumva ko nari ndi umuntu nari mukuru neza ubwenge ubwo bakinguye igipangu hari akantu yari agiye kugura ngo interahamwe ziravuga tujya kutwereka inyenzi iwanyu muhishe bamuzamukamo muri saro mu cyumba hari abagabo babiri hari mushiki w'umwe muri uwo turi kumwe turi mu gikoni dutetse noneho ubwo ngubwo babaguyeho ubwo bari barahaye itegeko batazongera kwicira umututsi mu nzu bazajya babajyana mu cyobo kiri mu giporoso barabatwaye ariko aravuga ati reka tugaruke baje kurunguruka mu gikoni umwana yari aduciritse iri tujya inyuma y'urugi barungurutse babona nta bantu bari sigarana n'uwo mugore abo basore babiri barabajyana icyo gihe batoraguye abasore benshi bo mu giporoso bari bafite umujinya ngo ikigo cy'ahitwa ikami inkotanyi zagifashe bari bafite umujinya mwinshi cyane babajyanye batoraguye abasore benshi bari basigaye aho ngaho barabajyana babicara kuri icyo cyobo ubwo umwe yarahasigaye yaragarutse muri abo basore bari batwaye aho baramugarura mushiki musaza w'uwo mugore twari turi kumwe bagiye kumurasa babajyamishije ku cyobo baravuga ati ngewe sindi inyenzi yari afite murumuna we uri mu nkotanyi ako uri mu gisirikare cya Habyarimana aravuga ati n'ikimenyimenyi ifite murumuna wanjye uri kuzirwanya ngewe ntabwo ngewe ndi inyenzi wari ukuriye iyo bariyeri yari umusirikare ngo murumuna we bari baziranye barabanye aravuga ati wowe murumuna wa Lietona ngwino wowe bikwica ubwo we aba ararusimbutse aramugaruye niko yaje akatubwira uko bigenze ubwo tubanye aho ngaho nyuma haza undi muntu nawe uje kuhisha umuhungu w'umunyabyumba naho uwo mugabo aramwakira ubwo amatariki ntabwo nari nkiyibuka ubwenge bwari bwaratakaye ntabwo ari buri ku murongo ubwo gihe kirajya barimo gufata ku kibuga cy'indege tutarapfa ngo umugabo yari umunyacyangugu wari uduhishe aravuga ati ngiye iwacu
ndikubona bikomeye ngimpunganya abana ngiye iwacu timunza amasasu atari ko nta hantu nabageza njyewe ntahabwo nabahungana ndangamuntu ku buri bariyeri babambura basi babambura bakabanyicana none rero mugumane muri iyi nzu nimukira muzakira nimupfu bwo nuko ntakundi nabigenza turavuga ati kuko ntakundi wabigenza nta hano waduhungana nkungisha umuryango we adusigira inzu ingorane twaje kugira rero hatanzwe itangazo ko ingo z'abantu bimutse hihishe nk'inyenzi turabimenya ko bagiye kuzisaka byatubereye ihurizo ryarindi rikomeye hari umuntu watu ariko umukozi we ntiyahunganye nawe yaravuze ati bano bantu ntabwo mpungana nawe yari umurokore aravuga ati mpunganya na databuja abana abantu bakabica amaraso yanjye yabo nazayababazwa ko nabataye badasohoka akajya asohoka akatumenyera amakuru aravuga ngo baraza gusaka gihe yavuze ngo baraza gusaka rero yaduhisha ahandi hantu baje gusaka baratuburana none ariko aravuga ngo byanze bikunze hari ahantu hari inyenzi tuzazibona ubwo kuri finali bumvise ko hari noneho hari ikindi gitero kiri bwongere kugaruka ubwo nijoro twaraye tugenda ariko turavuga ati se turanyura hehe ko hantu hose hagoswe ubwo turara tugenda tugeze kuri bariyeri yo mu Giporoso dukubitana n'abandi bantu barangariye abo bantu barafashe babicira kuri bariyeri yo mu Giporoso twe tumanukaho bitaka kwa Murabukirwa turambuka tujya mu bihuru byo muri Kajeke twumva ko iyo inkotanyi zafashe ikibuga turagumiza turihisha tugiye kubona tubona inkotanyi zitugezeho ziri mu kuvuga igiswayire nk'uko ubwo dusohoroka mu bihuru baratubwira ati masikini ntabwo mugipfuye mubayeho hari n'abandi bari barimo guhunga mu nzira ariko batahingwaga batugariye inyuma twese baturaje mu masuri yo mu Giporoso baradukomeza dukomeza iy'ibyumba ariko tugeze mu nzira bavanga ibyumba haruzuye bravo tubagarure indera tujyana mu nkambi y'indera ubwo tubadugi turokotse gutyo icyo nasoza aho mvuga ko nashimira inkotanyi zatanze ubuzima bwabo zarakoze kuturokora iyo zitinda gatoya nabo bari baduhishe n'ubundi nta herezo ryari rihari igihugu cyari cyacutse mu borogo cyo nashima ndashima Perezida wa Repubulika n'inkotanyi bafatanyije bari bayoboye urugamba badupfuye mu icyo waburindi Imana yo mu ijuru izagomezaho umugisha Perezida wa Repubulika Imana imuhaze uburame kwagomeza atuyobore yongera tubore atuyobore kuri 15 twese abarasekotse jenoside tumuri inyuma tuzamutora 100% harakarama tukomeze twiyubake twongera twiyubake icyo navuga rero nyuma y'ubuzima bwa jenoside ubwo nari ndi umukobwa nyuma nza kubona umuryango yari yashize ubwo naje kumva ko n'iwacu barangiye hasigaye murumuna wanjye umwe bose barapfuye bapfiriye ku mashuri yaho yitwa Karama ubwo numvaga ubuzima buhagaze nkavuga nta babyeyi barapfuye nta hantu nta kintu ndiho muri njyewe kubera nari ndi umukobwa ukuze numvise ngomba gushaka nkumva ngomba gushaka kugira ngo mbone ubuzima mbone abankomokaho kuko abavandimwe bari bapfuye n'ababyeyi bapfuye ubwo 95 narashatse Imana impa umugabo dushakana tabyara dufitanye abana 5 abakobwa 3 n'abahungu 2 ubu ndi umubyeyi ukomeye ushima igihugu twongeye kubona bushyashya Imana yatusuriye igihugu naranashyingiye mfite abana 3 bashyingiye mfite n'abazukuru nsigaranye abahungu 2 ntarashyingira ubuzima bwarakomeje ndashimira Perezida wa Repubulika yampaye n'inka nk'uko yazihaye abanyarwanda bose murabona ko nywa amata nta kibazo mfite rwose ndatoshye ndi umukecuru ushima Imana ndangije rero wese n'abanyarwanda wese tugumize twishimire leta y'ubumwe leta itarobanura leta hatarimo umututsi hatarimo umuhutu hatarimo umutwa abayobozi bahoze babwira abana ngo bige ntibige
nanjye abanjye barize nge ntago nigeze niga kuko narangije primaire ya gahunda iramfata nyine yiringaniza sinabasha kwiga niga primaire gusa ariko abana banjye ndashima Imana ko bize barangije kaminuza ubu nta kibazo kubera dufite leta y'ubumwe nziza gahunda rero ni kuri 15 kwa karindwi tujye imbere y'umubyeyi wacu tumutore ijana ku ijana na hazaza hacu nitwe tugomba kuhagena nk'uko umukuru w'igihugu warabitubwira nyuma yo gutandukana n'ababyeyi be yasigaranye na mushiki we warutwite inda ikibabaje nuko nawe bamwishe bamusatuye inda bakura mu mwana w'amezi umunani bamujugunya mu kanyaro na mama we na n'ubu baribaza irengero rya bakaribura buri gihe yabyibutsa afata indabo agashyira mu mazi zikagenda zitemba ngo nibura yenda zo zabasanga inzira y'umusaraba yanyuzemo n'inzira y'inzitane inzira y'umusaraba yanyuzemo n'inzira igoye cyane nyuma yaje guhungira kwa muramu we akimara kuhagera atari yicara akimara kuhagera atari yicara ibitero biraza byitwaje amashoka n'imihoro muramu wabibonye aramufata amujyana mu cyumba bamucisha mu idirishya barirukanka amujyana mu ishyamba ry'inzitane amucukurira umwo bamuhishamo arenzaho ibyatsi arenzaho ibyatsi n'amakoma yaje kuba mu buzima ibyumweru bibiri uko imvura yagwaga yaramunyagiraga bamuzaniraga ibyo kurya rimwe na rimwe kubera guhinamirana ibyo kurya ntiyabishoboraga agahinda ariko kenda kumushengura umutima mushiki wabonye urwapfuye narwo atari rwiza amukura bamusubiza iwe ngo bazapfane akimara kugerayo na mushiki we bicaye ku ibaraza ngo nibura yenda babe baruhuka
murako kanya ibitero biba biraje bivuza amafirimbi byiruka nkabiza bibasanga mushiki we yiruka nkaganiyo mwishyamba undi nawe yiruka asimbuka urugo aganiyo mu masaka koke n'umugore n'abana umunani turibuka umuryango wa ruta rutura n'umugore n'umwana tuzahora tubibuka turibuka Maduguri Vensa n'umugore n'abana warazimiye turibuka Mutu Pascal n'umugore n'abana barazimye turibuka Sematama n'umugore n'abana barindwi barazimye twibuke twiyubaka turibuka umuryango wa Buzama Annonciata turibuka umuryango wa Byizigamba n'umugore turibuka umuryango wa Maskini Kamire Genocide Never Again turibuka umuryango wa Karemera Gaspar turibuka umuryango wa Gasana Augustine turibuka umuryango wa Nyiramatabaro Marie Goretti n'abana be babiri tuzahora tubibuka turibuka Nsengiyumva Emmanuel n'umugore turibuka Bicamama kuba n'umwana umwe turibuka Mutarambirwa Jean tuzahora tubibuka turibuka Mukabutera Odette turibuka Karera Pierre n'umugore we turibuka umugore wa Musonera Raine Rida n'abana batatu turibuka Mukazi Soni Domina ubutwari bwanyu tuzabwibagirwa turibuka umuryango wa Kanamugire Augustine n'umugore n'abana n'abuzukuru turibuka Kamanzi Gerard n'umwana we Kamanzi Arene turibuka umuryango wa Nyirihene n'umugore we n'abana tuzahora tubibuka turibuka Nyiramari turibuka Desire Kwitangura turibuka Kagabo n'umugore we turibuka umuryango wa Mudenge Zakaria Genocide Play Jamais turibuka umuryango wa Mukarusine Mariana turibuka umuryango wa Kagina Adrien n'umugore we Mukabutera Anne Marie n'abana batatu turibuka umuryango wa Claver Seutuku n'umugore we n'abana batatu Genocide Play Jamais turibuka umuryango wa Nkaka Charles wazimiye turibuka umuryango wa Kagabo Faustin turibuka umuryango wa Rutagengwa Tarsis n'umugore we n'abana be batatu bazimiye ihorere Rwanda turibuka Makwande Anatole turibuka Gatare warazimiye turibuka Carmeli n'umugore we turibuka umuryango wa Karenzi Aloys you will always be on our hearts turibuka umuryango wa Mulisa Eugenie turibuka umuryango wa Muhire Madeleine turibuka umuryango wa Karuyunde Ephrasie turibuka umuryango wa Mulisa Rohans je suis la voix de celui dont je n'ai pas les tombé turibuka umuryango wa Mugwaneza Francois warazimiye turibuka umuryango wa Karinda Clever na mukuru we Kabanda Tracis turibuka umuryango wa Kamanzi Eric forever in our thoughts forever in our hearts who are rest for me turibuka umuryango wa Kagamba n'umugore we n'abana turibuka Rutaganda Bosco turibuka Rusagara Adrien Genocide Never Again
turibuka umuryango wa Rwabucira Stefano n'umugore we n'abana bane, turibuka umuryango wa Rurangirwa Viateur n'umugore we Adela, turibuka umuryango wa Mugenga na Teodoro n'umugore we n'abana babiri n'abashyitsi batatu. Ikivi cyanyu tuzacyuza. Turibuka umuryango wa Shaka Olivier, turibuka umuryango wa Nzabonimana Paul, turibuka umuryango wa Kambugu Teresa. Genocide never again. Turibuka umuryango wa Kirenga, turibuka umuryango wa Mukagahaya Catherine, turibuka umuryango wa Rusanganwa Vianne. Genocide never again. Turibuka umuryango wa Rutagengwa Edouard n'umugore n'umwana, turibuka umuryango wa Nkuba na Oswald n'umugore we n'abana, turibuka Bizimana Hola. To the country that restored our lives and brought back hope for the future, Rwanda, you no longer be lonely. Turibuka umuryango wa Museveni n'umugore we bazimiye, turibuka Rwogezwa n'umugore n'abana bane, turibuka Gasama Gyakanisius n'umugore n'abana bane. Genocide never again. Kuba n'umugore nimuzazima duhari, ikibi cyanyu tuzacyusa. Turibuka Yaramba Jean Paul, turibuka Bakayigambari Maria bitaga Tante n'umugore we, turibuka umuryango Bakagaba n'umugore we, turibuka umuryango wa Karangwa n'umugore we, turibuka umuryango wa Gasana Kamaya, twibuke twiyubaka. Turibuka umuryango wazimiye wa Gasigwa Gabriel n'umugore we n'abana batatu, turibuka umuryango wa Nirere Aurier n'abana be batatu. Abana 30 basemboriza imyaka 30 cy'igihugu kimaze kibonye ibyago byabaye muri Jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse aba bana bamaze kutubwira kudusomera amazina agizwe n'imiryango 100 yaguye muri uyu murenge wa Kanombe. Iyo miryango 100 ntabwo ariyo yonyine, ariko iyo miryango 100 isemboriza iminsi 100 cy'igihugu cyamaze kiri mu icuraburindi. Uru ni urubyiruko rero rurimo ruragerageza kutwibutsa amateka, ariko uru ni urubyiruko rugaragaza imbaraga n'ubundi cy'igihugu gifite, cy'uko tutazigera twibagirwa, tuzahora twibuka, bizakomeza n'amateka yacu. Bo bamutabaza intimba yajyanye nayivuga nte, buriya bubabare yagize n'undi wese uzabigerageza, bizaba ari ukugenekereza. Umubyeyi yajyanye ububabare bwinshi yagize, n'undi uzagerageza kubivuga, bizaba ari ukugenekereza. Amaso y'abana yabonye byinshi, abonwa n'ibidakwiye kubonwa, kabona umubyeyi asuzugurwa, kabona umubyeyi ateshwa agaciro. Fura zajyanye kuvuga ububabare bagize, n'undi wese uzabigerageza, bizaba ari ukugenekereza. Kuvuga intimba izo mfura zajyanye kuvuga ububabare bagize, kubivuga njye simbishoboye, nabyo nshoboye ndeka. Kubona umuntu atanga amafaranga wagura isasu adatemagurwa, nyamara nyuma bakamucamo ibice, iyo nimba wayivuga ute? Kubona wari ufite abana ubukaba wisiga ukisiga,
akisanga ngo n'umwana yari afite umuryango akisanga ari nyakamwe. Iyo nimba nayivuga nte undi wese uzabigerageza uzagerageza. Ariko turacyabakunda turabifuza tukababura tutiya bangari mu gihari ngo murebe ko twabaye abagabo babana mwasize bamwe muri bo ubu n'abagabo b'abakobwa mwasize bamwe muri bo ubu barashyingiwe barashyingiwe ariko ntibabonye ubatwikurura batubazaho mwagiye mazi ntibikongera ikatwegura amarira mu maso yanyu ndabona namwe mwongeye gukumbura induru wese zavugaga abatutsi babuze aho berekeza bahindutse umuhigo ku misozi buriya uwabishe n'ikiyungutse yabujije abana gutetera ababyeyi. Turasaba protokole mube maso ahantu hose tubone urumuri rw'icyizere rugere hose. Arakoze umuyobozi wa gahunda. Nyakubahwa mushyitsi mukuru, ba nyakubahwa bayobozi mu nzego zitandukanye, baturage b'umurenge wa Kanombe n'inshuti zabo, ndabashuhuje twibuke twiyubaka. Jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Turibuka kuri iyi tariki muri uyu murenge wacu wa Kanombe ariyo y'uyu munsi. Ni itariki mbi ku bacitse ku icumu bo mu murenge wa Kanombe, itariki yari iy'amaraso, aho muri uyu murenge hishwe abatutsi benshi cyane kuri uwo munsi. Ngira ngo mwahereye ku buhamya twumvise bwa Nonsiata, hari ahantu twakoreye urugendo tuva ku Giporoso, hari amateka. Hari amateka mwabyumvise no hari ihuriro ry'interahamwe n'abasirikare bo kwa Habyarimana. Niyo mpamvu y'uyu munsi yo kugira ngo hakorwe urugendo rwo guhahagurukira kwari kugira ngo twibuke iyo nzira y'umusaraba abatutsi bo mu murenge wa Kanombe bagenze. Abacitse ku icumu barashimira inkotanyi zari ziyobowe na nyakubahwa Perezida Paul Kagame, zabarokoye zikabakura mu maboko y'abicanyi. RPF igihagarika Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, hasigaye imfubyi n'abapfakazi bari bafite ibikomere byinshi, ibikomere byo ku mubiri ndetse n'ibikomere byo ku mutima. Uwahagaritse Jenoside yababaye hafi abari bafite ibikomere byo ku mubiri
baravujwe barakira, ndetse n'ubu abatarabashije gukira neza n'ubu baracyakurikiranwa bakavuzwa, ndetse no hanze y'igihugu bakajyanwa bakavuzwa. Abari bafite ibikomere by'umutima bakomeje kuvuzwa kugira ngo ibyo bikomere byomoke, babashakira abakansera babaganiriza kugira ngo babashe gukira ku bikomere. Babana barakuze, Leta yababereye umubyeyi, irabarera, irabigisha, bariga amashuri baraminuza. Ubu barafite akazi gatandukanye, barakorera igihugu cyabo, bayiteje imbere. Abatarabashije gukomeza amashuri kubera ibibazo byabo bitandukanye, Leta y'ubumwe ntabwo yabaretse. Nk'umubyeyi yarabegeranyije, irabaganiriza, ibabwira yuko batagomba guhera batayizi. Bize imyuga itandukanye, ubu barikorera, ni ba rwiyemezamirimo, barakora ipiganwa nk'abandi bose kandi bagatsinda, ubu biteje imbere. Hari abatarabashije kwiga iyo myuga ariko bafite amaboko n'imbaraga zo gukora, babateganyirije ko bakora imishinga ibateza imbere iterwa inkunga na Minubumwe. Barakora, bakora imishinga aho muri uyu murenge wacu dufite imiryango 15 yakoze imishinga yatewe inkunga na Minubumwe. Hari abahawe inka, ngira ngo umwana mwubonye wanabitangiyemo ubuhamya, gira inka munyarwanda nk'abandi bose. Baranywa amata, barabona ifumbire, barabona amafaranga, bameze neza. Abandi bahawe amatungo magufi abafasha kwiteza imbere, ubu nabo bameze neza. Hamaze gutangwa amazu kubera abenshi bari barasenyewe amazu yabo. Uwabacitse ku icumu bo mu murenge wa Kanombe, imiryango 16 yamaze gutuzwa, bubakiwe amacumbi, ubu ntibanyagirwa, bameze neza. Hari abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi muri uyu murenge wa Kanombe, batari bishoboye, batanabasha kugira icyo bakora muri ibyo byose twavuze, bababaye kurusha abandi, bahabwa inkunga y'ingoboka ihoraho ya buri kwezi, aho hari abantu 162 batishoboye bacitse ku icumu bahabwa inkunga y'ingoboka ihoraho ya buri kwezi. Abafite uburwayi butandukanye buterwa n'ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi, Minubumwe irabavuza, ndetse iyo bibaye ngombwa no kujya hanze y'igihugu irabavuza. Abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi bo mu Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda, hari icyo yabasabye kandi gikomeye cyane: gutanga imbabazi ku babiciye imiryango, banabasaba kuziha n'abatarabasabaga imbabazi, kuko umubyeyi nta kintu cyiza yasaba umwana we ngo umwana yange
imbabazi abacitse ku icumu barazitanze. Nubwo hari bamwe mu babiciye imiryango batazi basabye, ariko imbabazi barazitanze. Kandi imitima y'abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi iratuje. Abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi bo muri Kanombe babanye neza n'imiryango y'ababiciye. Ubu bari mu bumwe n'ubwiyunge, barashyingirana, ibintu bimeze neza. Ibyo byose tubikesha imiyoborere myiza ya Perezida Paul Kagame. Abacitse ku icumu barashimira ingabo za RPF Inkotanyi zari ziyobowe na Nyakubahwa Paul Kagame, zabarokoye zikabasubiza ubuzima, bakongera kugira icyizere cyo kubaho. Inkotanyi n'ubuzima. Hari na bamwe nabonyemo hano nshimira cyane, banatujyanire ubutumwa bari mu barokoye abatutsi bicwaga muri icyo gihe, nababonyemo hano. Mwankotanyi mwe mwarakoze cyane, nababonyemo hano, hari abo tuziranye bandokoye nanjye. Turabashimira cyane. Nabonyemo Rutayisire Wilson, nabonyemo Shaija n'abandi, mwarakoze Inkotanyi. Abacitse ku icumu bo mu Murenge wa Kanombe bafite icyifuzo kandi gikomeye. Bantumye ngo itariki 15 z'ukwa 7/2024 izagera ryari ngo bongere biramukiriza umugeni wabo ko bamukumbuye? Icyo ni cyo cyifuzo gikomeye bantumye ngo mbabwire. Murakoze cyane, twibuke twiyubaka. Arakoze muyobozi wa gahunda. Nyakubahwa mushyitsi wacu, akaba n'intumwa y'akarere muri uyu muhango wacu, banyakubahwa bayobozi mu nzego zitandukanye, bayobozi mwese n'abaturage b'umurenge wa Kanombe, mwaje kwifatanya n'abaturage ba Kanombe muri uyu muhango wo kwibuka. Shuti bavandimwe, gufata umugongo abaturage b'umurenge wa Kanombe, ndagira ngo mfate uyu mwanya nongere mbihanganishe muri ibihe twibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi muri iki gihugu cyacu. By'umwihariko ndihanganisha warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, akaba yibuka uwo yabuze azize uko yaremwe, tukaba tugera duti komera nturi wenyine. Mu butumwa basabye gutanga, ndibuze kugerageza guhina kuko ubutumwa nyamukuru buratangwa n'umushyitsi waje ahagarariye akarere muri uyu muhango, ariko ibyo nateguye ndagira ngo nze kubihinira ku kuvuga ku warokotse Jenoside nk'uko nshingiye ku buhamya bwatanzwe, nshingiye ku butumwa Perezante wayibuka amaze kutugezaho, nshingiye no ku ndirimbo twagejejweho na Jado na Bono. Hari igisobanuro gikomeye cyatumye nshaka kwitsa ku iryo jambo warokotse Jenoside. Ubundi mateka igihugu cyacu atarakera cyane, ko ndavuga nishaka duhere mu gihe cy'abakoloni, nibwo bwa mbere igihugu cyacu kimaze imyaka 30 gitekanye, nta mvururu, nta mwiryane, nta guhunga, nta gutotezwa. Ngira ngo abari hano hafi 70% nabo byibura igice cy'ubuzima bwabo kirenze 1/2 bakimaze muri imyaka 30 nanjye niherewe. Uyu munsi rero hashize imyaka 30 nyuma ya Jenoside, bivuga ko igice kinini cy'ubuzima maze nkimaze mu gihugu cyiza, mu gihugu gituje kizira umwiryane. Na benshi turi kumwe aha ngaha kere kurengeje imyaka 60 niwe
byibura igice kirenze kimwe cya kabiri cy'ubuzima bwe atari yakimara muri ibihe byiza turimo. Ibi rero turabikesha politiki nziza, politiki yunga abanyarwanda imakajwe n'ubuyobozi bwiza dufite, turangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika, akaba ari nawe wari umugaba mukuru w'ingabo zahoze ari za RPA zahagaritse Jenoside yakorewe Abatutsi. Nari mvuze ko ngira ngo nibande mu gushimira uruhare rwa buri wese muri urugendo rwo kwiyubaka duhereye ku mateka ashaririye twanyuzemo. Nongera gushimira uruhare rwa buri wese muri uyu murenge muri iki gihe twibuka abacu batuvuyemo bazize ko baremwa. By'umwihariko nk'uko nayivuze, ndagaruka ku butwari bw'abarokotse Jenoside bo muri uyu murenge. Ubuhamya batanze bwabigaragaje, uruhare rwabo mu rugendo rwo kwiyubaka ruragaragara buri wese, bakaba banafatanya n'ubuyobozi bw'umurenge muri gahunda yo kwimakaza ubumwe n'ubudaheranwa nk'uko nabo babigaragaje. Bakaba baharanira kwiteza imbere mu byiciro byose by'ubuzima, yaba ubukungu, imibereho myiza n'ibindi byose biganisha ku iterambere. Ndabihamya neza kuko nk'ubuyobozi dukurikirana imibereho myiza y'abaturage by'umwihariko ku bagizweho ingaruka na Jenoside yakorewe Abatutsi, bakaba bakoresha neza inkunga bahabwa, yaba ari igenewe imishinga yo kwiteza imbere kimwe n'ingoboka igenerwa abageze mu zabukuru cyangwa afite uburwayi bwihariye. Hari ushobora kwibaza ngo warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bivuze kuba yarabashije kwirwanaho hagacika abicanyi cyangwa se akaba yaramenye ko hari gutegurwa Jenoside maze agahunga? Oya, ntabwo ariko bimeze. Mu ndirimbo n'ubuhamya baduhaye harimo igisobanuro cyo kuba umuntu yarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Ndagira ngo nongere mbigarukeho, ngaragaza ubutwari bwabo, ngaragaza iyo nzira y'umusaraba banyuzemo, noneho kugira ngo buri wese uri hano yumvishe imaze kugerwaho n'uruhare rwabo. Kuba warokotse Jenoside rero ni uko warokotse urupfu abandi bashize. Warokotse Jenoside ni uwatwikiwe mu nzu akavamo agihumeka, ni uwihishe mu rufunzo no mu bihuru nta cyaha yakoze, ni uwacukuriwe agatabwa ari muzima bakagenda umuvu waza ugakuraho itaka akongera kubaho, n'uwo bacuje bagakora ibyamfura mbi bagasiga ari intere bazi ko yanogonotse, n'uwatawe mu musarani ari muzima akavamo asukuma, n'uwishwe akanga gupfa, n'uwo nkubwira warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni urugendo rw'umusaraba yanyuzemo, akaba ariyo mpamvu mfashe uyu mwanya kugira ngo mwihanganishe. Niwe warokotse rero akikomeza agahanira kubaho agahobera ubuzima ngo butamucika. Niwe mubyeyi wasigaye ku gasozi ari umwe akiyemeza kurera imfubyi zari zasigaye zangara. Niwe mwana wareze abandi ari ikibondo. Niwe wahagurutse agakomeza abarokotse akabatera imbaraga. Niwe ubasindagiza amanywa n'ijoro ngo bakomeze kubaho. Niwe udahwema kubereka imbere ko ari heza. N'uwo usangarira ugategura urutugu yamara kwihanaguruka mureba maso ukagira uti mpore baho twaza humura nturi wenyine. N'uwo dusaba kubabarira wamwiciye kandi atamusabye imbabazi, ariko kubera amahitamo meza aganisha kumwe n'ubwiyunge akabikora atagononwa nk'uko Perezida Ibuka amaze kubisobanura mu kanya. Mu gusoza rero ndagira ngo nongere muhumurize warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi nk'uko nabivuze ntangira, nongere nti tumaze imyaka 30 turiho, nta uzira uko yaremwe, nta uhigwa, nta unyagwa, nta utotezwa. Tumaze imyaka 30 tubonye ubuzima, tumaze imyaka 30 tubonye umucyo, tumaze imyaka 30 tubonye u Rwanda, tumaze imyaka 30 turi mu Rwanda rw'ineza, tumaze imyaka 30 turi mu Rwanda rw'inzozi, tumaze imyaka 30 turi mu Rwanda rw'ubumwe, tumaze imyaka 30 turi mu Rwanda rw'amahoro, tumaze imyaka 30 tuva mu bwiza tujya mu bundi.
Imyaka 30 irashize ubaze umunsi gundi uhereye mu kwezi kwa mata 94 iyo tubitekerezaho urasanga ejo hashize ari nayo mpamvu mubona amarira nk'aya ngaya kuko twibuka abarira bakarira nta nubwo ari bibi rwose kuko iyo umuntu yapfuye ubundi araririrwa twebwe rero abacu ntabwo bigeze babona uko baririrwa myaka 30 ishize ushobora kwibwira uti twafashe indi ntumbero ni nabyo ariko turacyafite ikibazo gikomeye turacyabona ingengabitekerezo ya genocide cyane cyane mu bihugu duturanye turacyabona abakora genocide yitwa genocide kuko yamaze guhabwa iryo zina ariko ngira ngo banza niya korewa abatutsi barayihaye iryo zina inyuma baramaze gushira sinzi rero niba isi yose itegereje ko n'abatutsi bo muri Congo bashira kugira ngo bazabone kuvuga ngo hari genocide y'abatutsi iriho ikorerwa abatutsi muri Congo n'ahandi mu Burundi n'ahandi hose tubona ingengabitekerezo nk'iyo ngiyo munsi rero tudafashe ingamba zikwiriye cyane cyane ku rubyiruko rwacu ishobora kuba yaduhindura nikagaruka genocide yatangiye ntabwo yatangiye 94 yatangiwe 5/9/63/73 icyo gihe cyose yari iri mu igeragezwa ryayo banabitubwiye babivuze shime cyane ikiganiro cyiza twahawe na ba honorable bombi ndetse na maître dushime cyane nshaija wa kimoderatinze neza cyane babitubwiye ko muri za 63 hari amaradiyo yo hanze mu Butaliyani n'ahandi batinyutse kuvuga bati muri mu Rwanda hariho haraba genocide abantu bakicecekera genocide rero ntabwo ari ikintu umuntu atekereza uwo munsi ngo buke agishyire mu bikorwa ntibyamukundira niyo yaba afite imbaraga zingana zite isaba gutegurwa kandi gategurwa igihe kirekire mwibaze namwe yatangiye gutegurwa 59 igashyirwa mu bikorwa byuzuye n'abana babayiteguye cyangwa se abuzukuru babo barayibonkeje mu mashereka bakayibabwira mu migani kwishyiga bakayibwira hehe kugeza aho ha muntu agera ndumva Annonciata niwe wigeze kutubwira ati haje umuhungu ati turabamara wari uri aho ngaho ndahamya ko atari afite imyaka 30 nk'uko babitubwiye murumva rero umugogoro n'imbaraga bidusaba kugira ngo twigishe dukomeze dutange indero nziza kuri uru rubyiruko rwacu rubyiruka tubigishe neza mwanya hari indirimbo Bonhomme yaduririmbiye nanjye nkavuga ngo icyo kibazo uhama interahamwe nyayo y'interahamwe apana za zindi zibihakana zivuga ngo rwose twarashutswe nanjye ngo nyibaze kiriya kibazo ngo nyibaze ngo mwungutse iki mwungutse iki ariko icyo twungutse twarakibonye nugu muri bibiliya niho batubwira ko gahini yarozwe kuzerera abikivume abandi nabo abataricujije ngo bihane bemere ibyaha baze bagororwe bagororoke
nibo babo mwumva bakiyikomeza mu mashyamba ya Kongo n'ahandi hirya no hino. Ubanza ari ibyo ngibyo bungutse. Bana bacu muri aha ngaha ntimukwiye kuzunguka ibyo ngibyo mwebwe. Turabasabira umugisha w'urukundo mwonka mu mashereka y'iyi leta y'ubumwe bwacu, kugira ngo ingoma ibihumbi hatazongera kubaho genocide ukundi. Abaduhaye ikiganiro bagiye babigarukaho cyane, bavuga iby'amoko, iby'iki, ubundi nta n'amoko twigeze tugira mu Rwanda rwose. Ntabwo nsubira mu mateka. Amoko twari dufite n'ay'ibimera, kuko umusave utandukanye n'umuvumu, utandukanye n'ibindi, nubwo ari ibiti, n'ay'ibimera, n'ay'amatungo, ihene, intama, n'iki. Natwe tukaba ubwoko bumwe muri ibyo bidukikije. Bwoko ni ijambo ry'ikinyarwanda rituruka ku nkomoko, rituruka ku nyoko. Turi inyoko muntu, nibwo bwoko twari dufite. Bo ababituzaniye babifite mu mizi yabo, n'ubu byaburiwe izina mu kinyarwanda: etni, rase, tribi, n'ibindi n'ibindi nk'ibyo. Biraza mu kinyarwanda bikitwa ubwoko. Nta rindi muzambwira izina rya tribi cyangwa se rase cyangwa etni. Etni mu bahanga batubwira ko ari igice cy'abantu gihuje umuco, gihuje ururimi, kinatuye hamwe, kiba hamwe. Rase byo bikajya gufata kubiri biologique na physiologique, abazungu n'abirabura n'abandi nk'abo ngabo. Cyokora twari dufite imiryango, ba honorable babitubwiye. Twari dufite imiryango, ntabwo twari dufite amoko. Twari dufite umuryango w'abasinga, umuryango w'abega, umuryango w'abanyiginya, kuzamura kugeza kuri ya miryango cumi n'ingahe yose, 16 cyangwa 18 uko bayivuga. Iyo niyo yari imiryango yacu. Ibindi ni ibipapirano byahawe imbaraga na leta zakurikiye iy'Ababiligi, yo yari ifite ibyigamije. Izindi nazo zirabibagarira, zirabifumbira, zirabisarura. Ibyo rero mureke aho turi, haba ku kazi aho dukorera, cyane cyane mu ngo zacu, tureke twe kureka abana bacu batwarwa na za social media gusa, ahubwo tujye tubabwira amateka meza, kandi tubarage inkuru nziza yo kuba umwe. Tubereke ababaye ibigwari bakoreka u Rwanda, ariko tubereke n'ababaye intwari nk'inkotanyi cyane, zabohoye iki gihugu, zigasubiza ubuzima Abanyarwanda. Uyu munsi tukaba dutangarirwa Perezida wa Repubulika, ariwe wari umugaba mukuru wazo, zatanze igikomeye mu byo zari zifite. Zatanze ubuzima bwazo, zaritanze zitanga ubuzima bwazo, zitanga amaraso, kugira ngo uyu munsi tube twicara aha ngaha tuvuga aya mateka. Umuntu wese rero wari inkotanyi, uri hano n'utari hano, yumve ko tumushimira. Ndetse n'uwitanze akaba yaraguye kuri urwo rugamba, yumve ko tumushimira. Aho ari tuhamya twebwe ko yumva. Dushimire cyane leta y'ubumwe bw'Abanyarwanda, yarebye kure ikibi ikagihanaguza icyiza, ikubaka ubumwe bw'Abanyarwanda, ikatubungabunga twese hamwe uko twari tumeze,
uyu munsi tukaba twarongeye kuba umuryango umwe ufite intumbero y'ejo hazaza heza, n'abana bacu bakaba bariho baduha icyizere. Dushimire cyane abacitse ku icumu bihanganye bagatanga igikomeye cyane. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yarabashimiye, akunda no kubigarukaho cyane, kuko ni iby'ikirenga birenze n'ubwenge bwa muntu. Buriya iyo Christine avuga ati abatwiciye turi kumwe mu mashyirahamwe, yemwe turanashyingirana, niryo ryabanga abanyarwanda tugendana. Turabashimira rero abacitse ku icumu mwese, gutwaza gutyo kugira ngo haboneke igihugu cyiza nk'iki ngiki. Dushimire cyane abantu bitanze bagahisha abarokotse, baduhaye ubuhamya bwa Gashyamangari. Abenshi hano turamuzi, atuye Nyarugunga, yaratuye hariya Kicukiro, n'abandi dufite abarinzi b'igihango benshi dufite ahangaha uyu munsi babaye intwari cyane. Mu buhamya bwa Nonsiyata ngira ngo mwumvaga agenda avuga ati haraho nageze, bakamwambira ngo genda, ariko kugira aho ugera bakakubwira ngo humura guma ahangaha ni ubutwari burengeje. Abo bantu bose abamenyekanye n'abataramenyekanye bumve ko tubashimira cyane. Abo gushima ni benshi, ababanziriza abo nsorezaho ni mwebwe mwese mwitanga kugira ngo dukore igikorwa nk'iki ngiki cyo guha agaciro abacu bazize uko Imana yabaremye, bambuwe ubuzima n'abavukanyi babo, ariko dufate n'ingamba yo kugira ngo bitazasubira. Turabashimira rero, turashimira abantu batuzanira urubyiruko, n'ikindi gihe n'undi mwaka n'indi zakurikiyeho, kuko ibi tuzabikora tubirage n'abana bacu kugira ngo bajye bibuka, kugira ngo ibi bitazasubira ingoma narindi. Turabashimiye rero cyane, turashimira cyane umurenge wa Kanombe, ubuyobozi bwawo butegura igikorwa nk'iki ngiki kandi bukagitegura neza cyane. Bumve rero ko tubashimira rwose, murakora neza, kandi nk'akarere twishimira umusaruro uva muri Kanombe, mukomereze aho ngaho. Mu gusoza, mumbabarire, nari ngiye ntashimiye abahanzi baturirimbiye. Murakoze kandi mukomere, ntabwo ari inzira yoroshye na gatoya, ariko abantu bishe umuryango wanyu nyuma wenda baje gufatwa barafungwa, hanyuma tubwire no ku rugendo rwo kubabarira, ntibyoroshye ariko kuri wowe bimeze bite? Abantu bishe umuryango wacu rero kubera ryari itsinda ryarindaga Perezida wa Repubulika, barahunze ntitwabashije kubabona, ntabwo twongeye kubabona. Ariko mu buryo bwo kwiyunga twarabababariye, nubwo tutababonye tubahana n'abantu neza, twatanze imbabazi, nta kibazo dufitanye n'abantu. Byari ibintu byoroshye wenda nko kubo mwari muzi bo hafi b'abaturage bishe abantu banyu? Ntabwo byari byoroshye, ariko kugenda Leta y'ubumwe twigisha ko tugomba kubana tukababarirana, mu minsi ya mbere byari bikomeye ukumva ufite umushinga udashaka no kubavugisha, ariko nyuma byarakunze, twunga ubumwe, turababarirana, turabana, ubu nta kibazo. Hanyuma ni ikihe cyizere ufite cy'abana bawe n'abuzukuru bawe babaye muri uru Rwanda rurimo imiryango y'abishe n'imiryango y'abiciwe, umva ufite icyizere cy'uko bazabaho neza gute? Rero ntabwo kubera bavutse n'ababyeyi nyuma ya Jenoside, ntabwo ibyo bintu byo babizi, bajyaga bajya no ku ishuri mu kiruhuko cyagera bakavuga bati abandi bajya kwa nyirakuru, twebwe nta nyogokuru tugira, nk'abana mugira, ababyeyi bacu bapfuye muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Se Abatutsi bari barakoze ikindi cyaha kihe cyaha gituma babica, bakambaza ibibazo nk'ibyo, ahabwira ni baziraga uko bavutse, ni Leta mbi yabishe,
yigishaga amacakubiri avuga ati twaratomboye kuba tutaravutse muri iyo leta abana bacu ntabwo babizi nta kibazo bafite niyo bumvise umuntu ubivuga aravuga ati uriya bazamufunga acyafite ingengabitekerezo bo nta kibazo ntabwo babizi murakoze cyane njye kuri sinarwita urwibutso cyangwa imva kubera ko ntabwo ari ahantu twateguye gushyingura ariko ndakomeza kubyita urwibutso kuko hatubikiye amateka y'abacu cyari cyobo cyari cyaracukuwe n'ikigo cya Izari cyari ikigo cyari gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi hano mu Rubirizi hanyuma cyari cyagenewe kujya bajugunyamo amatungo yapfuye cyangwa arwaye harimo inka bagashyiramo n'imiti ituma icyobo kikomeza gacukurika rero muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri Murenge wa Kanombe mu buryo bw'agashinyaguro n'ubugome bwinshi interahamwe n'abicanyi bandi bafashe abantu Abatutsi bakabajyanayo akaba babicira bakabanaga muri icyo cyobo icyo kubera uburebure bwacyo n'ayo maprodi bashyiragamo atuma icyobo kikomeza gucukurika no kugira ngo babashe gushyiramo amatungo menshi bashyiragamo ubwo n'abantu bashyizemo baragiye bivanga n'ayo matungo bashyiramo n'ayo maproduwi n'imyunyu kubakuramo ikibazo cyacyo cyacu ku inshuro nyinshi kugira ngo bakoremo abantu bikananirana noneho haza gufatwa umwanzuro yuko cyakubakirwa abantu bakajya bajya kuhibukira ubu nuko bimeze rero kugeza uyu munsi rero hiciwe abantu benshi tutamenye umare neza kuko hari n'abaturuka hirya no hino batari abaturage ba Kanombe baturutse za Bugesera baturutse za Kigali Ngari za Masaka za Kabuga n'ahandi baje gushaka ubuhungiro hano mu mujyi ariko bikaba iby'ubusa kuko hano hari hari abasirikare benshi barindaga ikibuga cy'indege abarindaga za Habyarimana ku icumi ryari hano hafi n'ikigo cya gisirikare cya Kanombe cyari hano hafi uyu munsi iracyahari rero abo bose nibo bitaye mu Batutsi muri Kanombe barabica bafatanyije n'interahamwe noneho bakajya bajyana mu kira cyobo niyo mpamvu tuvuga ko byakora mu bugome byakora mu bukana byakora mu buryo bw'agashinyaguro noneho bakabanaga muri kira cyobo hari ubutumwa mwatanze burebana n'imyaka 30 ishize kwibuka muvuga ko aribo bwa mbere mu Rwanda haba abantu bageze imyaka 30 bari mu mahoro bari mu bumwe n'ubwiyunge ese mwabisobanura gute muri makeya nibyo ibyo twabihereye ku mateka y'igihugu cyacu yaba yavuba yaba na yakera nubwo wahera muri 59 kuva 59 hatangiye imvururu n'igerageza rya Jenoside ntabwo byatinze muri za 63 hatangira ubundi bwicanyi bwo yari imyaka 4 gusa abatutsi barongeye baricwa barahunga 69 bigenda gutyo barashye imyaka 6 73 biragenda byongera gutyo harashye imyaka 4 kuva 73 kugera muri za 80 naho abatutsi bakomeza gutotezwa murabizi 92 abatutsi ba birukanwe mu Bugande bakaza mu Rwanda Habyarimana kongera akabasubizayo ubwo no gutoteza ni ukuvuga ngo ntabwo igihugu cyari gitekanye bigeze muri 1991 turabyibuka nibwo za Bugesera Kibirira abagugu batangiye kwicwa baricwa bazira kwa Abatutsi icyo gihe murumva yuko uhereye 93 kugera 91 nta myaka 30 yari irimo ariko guhera 94 kugeza uyu munsi 2024 imyaka 30 irashize nta mvururu nta mwiryane nta guhunga nta gutotezwa mu by'ukuri ni ikintu cyo gushima cyane kandi turizera ko n'indi myaka 30 tuzayimara n'indi twayirenzaho rwose tutongeye guhura nako kaga kubera yuko tufite ubuyobozi bwiza rero ni amateka y'igihugu cyacu mu by'ukuri uyu munsi nubwo twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 30 twibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi ariko turanatekereza tugasubiza amaso inyuma tukavuga tuti ibyo ari byo byose guhera 94 Jenoside yahagarika kugeza uyu munsi dufite amahoro ni nacyo cyizere n'uwarokotse Jenoside abasha kugera akavuga ati ntacyo ntibaye maze imyaka 30 nta wundi akarwara nta wumpungabanya mu by'ukuri ni icyizere cyiza kandi gifite naho gishingiye mu gusoza ubutumwa rero mwahaye abaturage abacitse ku icumi rya Jenoside yakorewe Abatutsi n'abaturage banyu mu murenge wa Kanombe rusange ni ubuhe ni ugukomeza kwiyubaka kandi twanabibashimiye cyane kubera ko abacitse ku icumi muri Kanombe
numuturage nk'abandi dufatanye mu iterambere y'igihugu numuturage nk'abandi ubasha kwifasha mu kwiteza imbere ubasha kwiteza imbere n'inkunga hawe akabasha kwikoresha neza nabwiye inkunga y'imishinga bagenda bahabwa na mino umwe hari inkunga yo kwiteza imbere bahere kuri iyo mishinga hari inkunga y'ingoboka ihabwa abatishoboye bageze mu zabukuru izo nkunga bazikoresha neza kandi zikabateza imbere rero ubutumwa nabaha nubwo gukomereza aho ngaho bakomeza ubutwari bakomeza kwiyubaka bagakomeza inzira y'ubumwe n'ubwiyunge batangiye babana neza n'abaturage babana neza n'imiryango yabiciye bakabana neza nta kibazo gihari rero nibakomereza aho ngaho tuzakomeza kubaka igihugu cyacu kizira umwiryane tuzakomeza dukoreshe neza amahirwe twahawe n'igihugu cyacu cyo kuba turi abanyarwanda bubakiye ku nkingi imwe y'ubunyarwanda iby'amoko tubishyize ku ruhande